Blog Talk Radio. bakunzi ba radiyo ishakwe, inshuti zacu banyarwandakazi, namwe mwese mwumva radiyo ishakwe, turabasuhuje. Iyi ni radiyo ishakwe, ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement ishakwe, ivugira Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu munsi ni kuwa 24 Kamena umwaka w'ibihumbi 2020. Muri studio dufite saa 9 n'igice ku isaha ya Washington muri Amerika, saa 2 n'igice ku isaha y'i Londres mu Bwongereza, saa 3 n'igice ku isaha y'i Paris mu Bufaransa, saa 4 n'igice ku isaha ya Helsinki muri Finland. Ikiganiro cy'uyu munsi kiribanda ku bibazo by'abatwandikiye ndetse hamwe n'ibyo abumva radiyo ishakwe batangaje hirya no hino. Nagira ngo mbanze nisegure kuba twumva, kubera ko twari tumaze iminsi tudatambutsa ibiganiro byacu kubera impamvu za tekiniki, ariko ibiganiro byacu bizakomeza nk'uko bisanzwe. Nagira ngo mbere y'uko ntangira ikiganiro numve niba aba bagenzi banjye bari muri studio. Ubwo ndavuga bwana Joseph Ngarambe, ndavuga bwana Jonathan Musonera. Ndagira ngo mbahe ijambo numve niba bari muri studio, hanyuma dukomeze ikiganiro. Bwana Joseph Ngarambe, uranyumva? Ndakumva neza muvandimwe Sixberry. Mbanze gusuhuze kandi nsuhuze n'inshuti za radiyo ishakwe. Nagira ngo nkubaza ahubwo niba izuba ritakomereye nabi, dore ko hano iwacu ricanye bikomeye, byirenga kuri coronavirus, ariko bavuga kuko ngo izuba ngo rishobora kuba rinayihashya. Ubwo rero umuntu ava kuri ikibazo kimwe ajya ku kindi, ariko haba n'izuba. Nagusubiza ijambo. Urakoze cyane Joseph Ngarambe. Koko na hano muri Finland izuba riracanye cyane, birakomeye. Kuba muri Finland abantu bagera kuri za 30 za dogere 30 hejuru ya zero ni ibintu bidasanzwe, bigaragaza ko umubumbe w'isi uriho kuko ugenda ushyuha buri mwaka ukaba ugenda ushyuha kurusha umwaka, mbese buri munsi bikagenda byiyongera. Nagira ngo numve niba bwana Jonathan Musonera ari muri studio akaba nyumva. Ndakumva neza muvandimwe Sixberry, uranyumva nawe? Ndakumva neza cyane. Rwose urakoze. Nagira ngo mbanze ngusuhuze wowe wadutunganyirije ikiganiro, nsuhuze n'umuvandimwe Joseph nawe turi kumwe muri iki kiganiro, nsuhuze n'inshuti, abavandimwe n'abakunzi bacu badukurikiye muri iki kiganiro. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe. Murakoze cyane. Rero ubwo ndagira ngo nsobanurire abantu iki kiganiro cy'uyu munsi, ibikubiye muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Turasubiza ibibazo by'abumva radiyo ishakwe nyuma y'ikiganiro cyo kuwa mbere Kamena itariki 20 Kamena umwaka w'ibihumbi 2020, ku mpamvu ishyaka ishakwe
rititabiriye inama yari kuri murandasi, inama yo kuwa 23-24 Gicurasi umwaka w'ibihumbi 2020 yahuje nyine kuri interineti amashyaka n'imiryango ivuga ko idakora politiki. Twabonye inyandiko nyinshi zirimo ibibazo dushaka kuganiraho uyu munsi. Icyo kiganiro cyacu cyakozwe na Dr. Theogene Rudasingwa, umuyobozi mukuru w'ishyaka, ari kumwe na Sixbert Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka, na bwana Joseph Ngarambe, umwe mu bagize inama nkuru y'ishyaka ndetse akaba n'umuyobozi w'iradiyo. Mu kiganiro cy'uyu munsi turi kumwe na bwana Jonathan Musonera, umunyamabanga mukuru wungirije w'ishakwe, na bwana Joseph Ngarambe wari no mu kiganiro nyine twakoze ku itariki ya 2 Kamena umwaka w'ibihumbi 2020. Murakigezwaho na Sixbert Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka. Ikiganiro cyacu rero kirasubiza biriya bibazo. Nagira ngo tudatinze rwose, nibutse ko mu kiganiro twakoze ku itariki ya 1 y'ukwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2020 twasobanuye impamvu tutagiye muri iriya nama. Ahanini impamvu zacu ahantu zikubiye ipfundo ryazo ni imyumvire twumvaga tudahuje na benshi mu bari batumiye iyo nama cyangwa na benshi mu bari batumiwe muri iyo nama. Ikibazo nyamukuru ni ikibazo kijyanye mbese n'intekerezo, uko dutekereza n'uko twifuza uko igihugu cyacu cyamera, uko dusesengura amateka yacyo, n'uko tubona umuti watuma igihugu kigira umutekano, kigaha umutekano abanyarwanda bose. Aho ngaho rero ni ahantu tunyuranya na benshi, tugasanga igihe cyose hatumizwa amanama adashyira imbaraga kuri ako kantu, tutakwitabira ayo manama, kuko kuvuga gusa ngo abantu bagiye guhuza nuko bahuriye ku mwanzi uyu n'uyu, cyane cyane nk'ari ikibazo cyari uko abantu ngo bashyire imbaraga hamwe kugira ngo bashobore guhangana n'ubutegetsi bwa FPR-DMI, ugasanga igishishikaje abantu cyangwa igihuje abantu ari icyo ngicyo. Ariko wajya ku bibazo biremereye cyane mu gihugu cy'u Rwanda, ugasanga ari ikintu mu by'ukuri ahubwo gitanya abantu, gituma abanyarwanda batatana, cyatumye abanyarwanda bicana bakamarana, kikaba gituma no kugeza n'ubu imivu y'amaraso ikomeza gutema mu gihugu. Tugasanga rero igihe cyose uwavuga ko yubaka iteme atari yubaka mu mitekerereze, nyine mu guhuza imitekerereze y'abantu n'imyumvire kugira ngo abantu bashobore guhana amahoro, abantu basangire igihugu, basangire ibyiza by'igihugu, bubahane, bahana amahoro. Igihe cyose umuntu atashyira imbaraga aho ngaho, ahubwo agasanga imbaraga ari ukugira ngo ingoma y'igitugu iveho, nimara kuvaho mbese abazayisimbura bazabone kuganira uko igihugu kigiye kumera. Igihe cyose abantu bazaba batekereza gutyo, ntabwo ibintu nk'ibyo badutumiramo ntabwo twabyitabira rwose. Ndumva ari ikintu twasobanuye neza, n'ubu nongeye kugitsindagira. Ishyaka ishakwe, igihe cyose abantu bazashaka guhuzwa gusa n'umwanzi rusange bahuriyeho, badahujwe n'icyo baharanira, twumva ishyaka ishakwe bitazitabira ibiganiro nk'ibyo ngibyo, kuko icyo duharanira ni amahoro mu gihugu cyacu, amahoro arambye, amahoro kuri buri munyarwanda wese. Tukumva rero imbaraga zigomba kujya aho hantu, aho kugira ngo imbaraga abantu bazishyire hamwe gusa ngo kubera ko bahuje umwanzi, iriya ngoma y'igitugu ya FPR-DMI, ugasanga ari cyo abantu bashyira imbere, aho gushyira imbere ibitekerezo, aho gushyira imbere icyo abantu baharanira. Nagira ngo ntatinze yenda nk'ijambo nka bwana Joseph Ngarambe, icyo kiganiro yari akirimo, ashobora kugira icyo anyunganira aho ngaho, nagakurikirwa na Jonathan Musonera. Nyuma yaho turi buze gusaba bwana Joseph Ngarambe wakunze gukurikira cyane amakuru twagiye tubona, ibyo twagiye twakira cyangwa twanasomye hirya no hino bijyanye n'ikiganiro twari twakoze, aze kutubwira mu ncamake ibyo yibuka, ibindi turamunganira natwe, noneho tubone gusubiza ibibazo biza kubazwa. Nagira ngo rero bwana Joseph Ngarambe unyunganire ku byo twari twavuze
mu kiganiro cyo ku itariki ya mbere Kamena umwaka w'ibihumbi 2020. noneho na bwana Yonatani Musoni nubwo atarakiri ibyo byose yaragikurikiye cyane cyane ko ibyavuzwe byari byaturutse ku murongo ishyaka Rwanda Freedom Movement byumvikanaho, byari byaturutse ku byo mu ishyaka, mbese uko ishyaka ribona izo mpamvu, kandi izo mpamvu kuko twaziganiriyeho mu ishyaka turavuga tuti ntabwo tuzitabira iyo nama kubera impamvu nyine twasobanuye hariya. nkaba ngira ngo bwana Joseph Ngarambe ufata ijambo, hanyuma buriya harakurikiraho Jonathan Musonera. urakoze cyane Sixbert. harimo abagiye batwandikira inzandiko twahoranye, nako mwahoranye cyane ko nanjye twahoranye kuko hari nk'abo muri abo mwahoranye muri FDI, uri umwe mu bayishinze FDI, ishyaka warakomokaga muri ryashinze FDI. hari abatwandikiye rero ngira ngo si wenda uri buvuga amazina n'ubishaka, ariko hari umwe mu bayoboke bakomeye ba FDI watwandikiye, akunze no kutwandikira kenshi yashima ibitekerezo iyo biganisha mu kuvuga amabi ya FPR-DMI Kagame. ariko rero n'ibindi harimo ni byinshi cyane dushima, nk'iyo twavuze jenoside yakorewe abahutu, kabone n'ubwo ishyaka ryabo rigenda ritinya ishyaka rya FDI. ariko rero ejo bundi tugaye nyine iriya nama, iriya koraniro ndibuze kugira icyo mvugaho nyuma, nako ngarukaho kuko twanarivugazizeho kuko ku itariki ya mbere z'uku kwezi turimo na Dr. Theogene Rudasingwa nawe, aho twasobanuye, wabivuze, wanatanze n'impamvu zumvikana, twasobanuye impamvu tutagiye muri iyo nama, ariko twashoboye no kuyijyamo tukanaceceka ntidusobanure. haje kubamo ikibazo cy'uko Ndagijimana Jean Marie Vianney, umwe mu bari warugize akanama kayitumiye, mu by'ukuri ni wari unayiyoboye, nubwo byitwa ngo yari iyobowe na mwene data, ibyo nabyo ni ibintu byo kuri manganya. yagiye avuga mu biganiro mbwirwaruhame n'abanyamakuru, avuga ko ngo abayitabiriye ngo nta n'umwe ngo wavuze yuko ngo iyo nama atayijemo ku mpamvu za politike. icyo ni ikibazo gikomeye, ngo kandi rero ngo rwose ngo muri abo bose ngo n'abatayijemo ngo uyikurikiye ngo bazayizamo. ubwo n'uburimanganya rero asanganywe, kandi yaratubeshyeye. ntabwo inama twavuze ko tutazayitabira, ariko ntizuye tuvuga ko tuzigira tuyitabira na rimwe, kuko impamvu wanazisobanuye, impamvu tutagomba kuyitabira nazivuze, nazibutsa ari uko iyo nama kuri twebwe ari abo bayitumiye turabazi neza, tuzi neza yuko atari abantu bo kwizerwa, twabisobanuye. ari ikitumiriwe, tuzi neza ko ari itekamutwe ryo gushaka amafaranga y'ikitswe P5, kiriya kintu cyagiye kuroha abanyarwanda. hakaba noneho hariyongeyeho wajyaga ubundi akorera mu mwijima, ari we Ndagijimana Jean Marie Vianney yita ngo ni muri societe civile. ikibazo nacyo twavuze tukavuga tuti abantu bamwe bitwikira izina rya societe civile ariko bakora politike, basobanya, banayikora nabi cyane, banahemuka, banakora amacakubiri mu mashyaka hirya no hino, bigeze no kubamo cyangwa se bafite aho bahurira hamwe na hamwe. ibyo rero twarabisobanuye. tumaze kubisobanura, haba nyine abo bitashimishijwe, ngaruka kuri uwo nguwo mwabanye muri FDI, wenda uramuvuga izina n'ubishaka. hari n'abandi, hari uwanditse rero nka Nkuringoma Jean Baptiste. Nkuringoma Jean Baptiste muri kino gihe si nawe abarirwa muri societe civile, ni umunyapolitike uzwi cyane, yabaye umunyamakuru mwiza igihe kinini cyane, mbere ya 1994 rwose kugeza 1994 ari umunyamakuru mwiza w'umudemokrate, wandika neza, ufite ibitekerezo byiza cyane. nyuma yaho aza kujya muri guverinoma ya Faustin Twagiramungu, banaviramo rimwe nyine bananiranywe na FPR ku mpamvu zumvikana.
noneho arangije araza nawe agerageza gukora ibintu binyuranye, sinibuka niba yarayigeze akora politike mu buhungiro aho yahungiye mu Bubiligi, ariko ubu ikizwi ni uko ari muri Institut Sendashonga, mu magambo y'impine ISID ayirimo, ni umuntu wigaragaramo cyane, ndumva yarigeze no kuyobora, nawe rero akaba yaritabiriye iyo nama mu rwego rwo nyine ngo yoherejwe n'iyo institut yari muri iyo nama. Kuri Ngoma rero ku itariki ya 11 z'uku kwezi, ni ukuvuga iyo nama yari imaze hafi ibyumweru birenga bibiri ibaye, ni yaje nawe kwandika agaya. Nagira ngo ntaguciye mu ijambo Bwana Yozefu Ngarambe, yenda tubanze twungurane ibitekerezo gatoya cyane, twibutse abatwumva bimwe mu byo twari twavuze nyine nk'uko wari wabitangiye muri kiriya kiganiro, noneho dukurikizeho nyine ibyo bibazo abantu bagiye bibaza, noneho uze kutubwira mu magambo nyine arambuye nk'ibyo Nkuringoma yanditse. Ndaza no kuvuga iby'uriya muyoboke wa FDL inkingi, nabyo nabisoma ndabifite. Tukabanza tukungurana, tukabanza mbese tukibutsa abantu ibyo twibandagaho nyine muri icyo kiganiro nk'uko wari utangiye ubivuga, noneho tukaza kubona kujya mu byo abantu batwandikiye. Nagira ngo niba hari icyo nyine wakongera ku byo nari navuze bijyanye n'ibyo twari twavuze mu kiganiro, nyunganira aho ngaho. Neza ibyo twibanzeho rero bivuze neza, twibukije mu by'ukuri indangagaciro zacu, twibutsa ibyagombye kuranga opposition ndetse n'abiyita société civile, ukuntu gukora urugamba atari ibintu bigomba guhubukirwa cyangwa se byo gukora ibintu bisa n'amakinamico, cyane cyane ko ibyo bintu byagiye bikorwa mu myaka ishize. Twatanze ingero, byahoze byitwa CPC, izo ngero twazitanze. Kuri ibyo bintu byo kuza ngo muze ngo tube hamwe tube benshi, noneho kuba benshi abantu bakaza bakavuga ubusa, ukabona mu by'ukuri nta naho bajyana, nta n'icyo banahuriyeho. Ibintu bya ngombwa mu bintu byagiye bitandukanye abanyarwanda nta na kimwe bigeze bakomozaho ngo barebe ko hari icyo bahuriyeho. Abantu baterana nta cyo bahuriyeho, bakanabeshya, bagatangira no kubeshya nk'uko nguko bigaragara. Ibyo nari ntangiye kuvuga. None ibyo bintu rero nibyo twibukije mu kiganiro gishize. Ndumva wanyunganira. Urakoze cyane Yozefu Ngarambe. Koko icyo kintu uvuze, uranyumva neza? Ndakumva neza. Icyo kintu uvuze cy'uko nyine abantu wasanga bashishikajwe n'uko ngo bahamagara abantu benshi bashobotse, kuko hanavugwa n'imyanzuro yavuye muri iyo nama cyangwa se no mu biganiro byari bigenewe abanyamakuru. Ikintu abantu batindagaho cyane ni umubare munini w'imiryango ya politiki yari yitabiriye uwo mubonano, cyangwa umubare munini wabavuga nyine ko ari mu miryango idakora politiki bari bahari. Ugasanga imibare mu by'ukuri nicyo kintu aricyo kintu gishishikaje cyane cyangwa gikomeye cyane cyabaye, aho kugira ngo usange yenda nk'ibitekerezo bikomeye cyane biranga mbese bishobora komora igihugu cyakomeretse kariya kageni, nk'aho ibyo bitekerezo ari byo byahawe iyabukuru, aho ugasanga iyabukuru ihabwa iyo mibare. Ugasanga icyo kibazo cyo gushaka abantu benshi, twe nk'uko twakibonaga, tubona ari ikibazo ari ikintu kigiye kumera nka wa mugezi w'isuri usambira byose, mbese ukagera ubwo wisiba. Kimwe n'uko ibyo bintu bya nyamwinshi byo gushaka abantu benshi, twebwe mu isesengura ryacu dusanga nta musaruro bishobora gutanga, ahubwo tugasanga ari bya bindi mu kinyarwanda bavuga ko uburo bwinshi butagira umusururu. Tukanasanga abantu bibagirwa vuba. Tweruye nk'abahutu batsindwa muri iyo ntambara nyine ya FPR-DMI, kandi bari benshi cyane. Abahutu bari benshi ariko ntibyabujije gutsindwa. Ugasanga rero mu by'ukuri abantu ntabwo basubiza amaso inyuma ngo barebe mu by'ukuri ikintu cyafasha igihugu cyacu ni iki, ikintu cyatabara abanyarwanda ni iki.
ntabwo abatsinzwe intambara ntabwo batsinzwe nuko bari bakeya, ntabwo aricyo kintu cyabatsinze. Ku buryo rero wibaza ukavuga uti ni gute nyuma y'imyaka ingana gutya abantu batabona ko umusemburo ushobora kuzahindura ibintu muri kiriya gihugu atari umusemburo ushingiye ku mibare minini cyane. Aho rero naho ni ahantu tunyuranya hakomeye cyane, ariko nagira ngo ntatindanye ijambo ndihe na bwana Jonathan Musonera, nzi ko ikiganiro gikurikiye kandi nzi ko n'inama twakoze dutegura tuganira kuri iki kibazo cy'itumirwa ryari ryatugezeho, izo nama zose yarazirimo. Bwana Jonathan Musonera. Urakoze muvandimwe Sixbert, uranyumva neza? Kumva neza, komeza, ndakumva neza. Murakoze cyane, reka nshimire na bwana Joseph Ngarambe ibisobanuro atanze. Rwose ngushimire n'iki kiganiro cyo kugira ngo tuganire n'abagize ibyo bandika babaza cyangwa se banenga mu biganiro twakoze. Nabyo ni byiza, nabo mbashimire kuko ni byiza ko abantu bashima cyangwa se bakanenga ibiba bitagenze neza, kugira ngo abantu babashe kwikosora no kugenda ku murongo ujyanye na gahunda z'imitekerereze myiza yo kubaka inzira izatugeza ku mahoro arambye. Yewe ntabwo ndi bugaruke mu biganiro mwakoze kuko ibiganiro byarakozwe kandi abantu barabyumvise, ahubwo mbona dukwiye kugaruka cyane ku bibazo byabajijwe, ibyo bashimye cyangwa se ibyo banenze, noneho tugatanga ibitekerezo dusubiza ibibazo uko byagiye bibazwa. Nkaba mu by'ukuri nanjye ariko ndibuze kubaza cyane ku bijyanye n'iriya nama yabaye, nyine iyi nama yakozweho ibi biganiro. Ikibazo nibaza, amashyaka ya politike n'imiryango idaharanira inyungu ariyo ya sosiyete sivile bitandukana bite, bihurira kuki? Ese sosiyete sivile n'amashyaka bashobora gukora ikintu cya politike gishobora gukuraho igihugu, gukuraho ubutegetsi cyangwa kurwana intambara zikuraho ubutegetsi buba bubangamiye rubanda? Ibyo ni ibibazo nibaza. Niba mu by'ukuri uko numvise amashyaka yari muri iriya nama ntabwo agera ku mashyaka 5, sinibaza niba ageraho, kandi imiryango iyo idaharanira inyungu sosiyete sivile ari imiryango irenga 30 ngira ngo. Noneho ukibaza ese aba bantu icyo bahuriyeho ni iki, ikibahuza ni iki? Mu by'ukuri niba koko bamwe ari amashyaka ya politike abandi bakaba sosiyete sivile, ibyari bibahuje kugira ngo bakore ibyo ubundi batemererwa n'amategeko, bari bashingiye kuki? Ikindi ni uko nk'uko mwanabisobanuye, hari ibintu shingiro ubundi mu by'ukuri abanyarwanda bari mu buhunzi cyangwa se abanyarwanda banenga leta ya FPRDMI bakwiye kubanza kwibaza by'ibanze byabase igihugu cyacu, ari nayo nkingi uyu munsi wa none FPRDMI yubakiyeho, ariyo nkingi ya jenoside. Inkingi ya jenoside yakorewe abatutsi ni inkingi yubakiweho mu buryo tuzanagaruka kuri iriya resolution yakozwe ivuga ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi, inibutsa uburyo n'abahutu bishwe ndetse
batabasha mbega kubona uburenganzira buhagije busesuye bwo kwibuka ababo. Twe rero nk'ishakwe Rwanda Freedom Movement cyangwa se Rwanda Truth Commission tukibaza tuti abantu badashobora guhuza kwibukira hamwe ngo bemere ko habayeho jenoside y'abatutsi, habaho na jenoside y'abahutu yakozwe n'igisirikare cya FPR, bahurire kuri icyo kintu, bahe uburenganzira bungana abarokotse izo jenoside zombi, bicare hamwe babashe kuganira ku bibazo batejwe n'izo jenoside, ndetse n'ubu ngubu bikidukurikirana n'aho turi mu buhunzi. Abantu badashobora guhurira ku gihe cyo gutekereza kuba bakwicarana abahutu n'abatutsi bagatekereza uburyo bakwibukira hamwe, bikaba byarananiranye muri ayo mashyaka. Ese urwo rutindo bubaka cyangwa se iryo teme bubaka bazaryubaka bate, batubakiye kuri ibyo bintu bibiri by'izo jenoside zakozwe? Jenoside yakorewe abatutsi yaremewe, jenoside yakorewe abahutu ntabwo iremerwa, ariko n'abayikorewe ubwabo ntabwo mu by'ukuri abenshi muri bo ntibabyemera. Si uko utabyemera, ahubwo ntibatinyuka no kubivuga. Nshimiye gusa ko noneho ahubwo icyo bitwazaga bavuga ngo jenoside yemezwa na Loni, numvise muri FD ubanza icyo baragikuyeho, abayoboke babo barabarushije imbaraga bakagikuraho, bakaba batinyuka byibuze noneho kuvuga ko bemera ko abahutu bakorewe jenoside. Ariko kugeza ubu wakwibaza iyo mpuzamashyaka yabo ya RNC, FDU, Amahoro, ukibaza utese icyo bahuriyeho n'iki? Amahoro ntiyemera jenoside yakorewe abahutu, RNC ntiyemera. N'iki kibahuza mu by'ukuri? Kandi abo nibo bari bafatanije na societe civile. Societe civile nayo harimo abatemera jenoside yakorewe abatutsi, harimo n'abatemera jenoside yakorewe abahutu. Bubakira kuki urwo rutindo? Bazarwubakira kuki kugira ngo babashe gutsinda iriya ngoma ya FPR yubakiye mu by'ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi, ishaka guhishira jenoside yakorewe abahutu yakozwe n'icyo gisirikare kiyobowe na Kagame? Wenda naba ngusubije ijambo kugira ngo dukomeze twungurane ibitekerezo ku batwandikiye, ari abadushima ari n'abatunenga. Murakoze. Urakoze cyane Jonathan Musonera kuri ibyo bitekerezo utanze. Koko ikibazo cy'ibyo twita societe civile, ubwo ni ukuvuga iriya miryango nyine ubundi ni imiryango ivuga ko idakora politiki, ubundi umusaruro wayo uba mwinshi iyo yitaje amashyaka ya politiki kugira ngo ijye iyahwitura, ijonjore ibyo ayo mashyaka aharanira, imikorere yayo, ndetse nyine ishungure kugira ngo iyahwiture, kuko irebe ko inyungu z'igihugu, inyungu za rubanda ziriho ziharanirwa. Ariko iyo ihisemo gusangira imfuruka, inyegamo n'urutara n'ayo mashyaka nyine, ni ukuvuga ko ibintu biba byahindutse. Ukazasanga mu gihe kiri imbere, nk'uko mu Rwanda icyitwaga societe civile cyaho kiri mu kwaha kwa FPR-DMI, cyangwa se no kugira ngo gishobore kubaho kigomba gukorana byanze bikunze na FPR-DMI, ugasanga noneho niyo mu buhungiro, kandi iyo nta n'igitugu ishyizweho, nayo ugasanga yenda yumva ko kugira ngo irusheho kugira umusaruro igomba gukorana n'amashyaka ya politiki atavuga rumwe na leta. Nkumva aho naho hari ikintu koko, nk'uko wari ubikomojeho, hari ikintu gituma icyitwa societe civile, ya miryango idaharanira inyungu, ya miryango idaharanira inyungu za politiki n'ibindi nk'ibyo, bituma ireme ryayo rigibwaho impaka, kandi mu by'ukuri akamaro kayo ari akamaro gakomeye cyane, akamaro k'iyo miryango ni akamaro gakomeye cyane ku isi hirya no hino.
kandi ndetse n'iyo miryango yagiye igira uruhare mu guhindura ibintu hamwe na hamwe, bitewe mu by'ukuri n'uko kuntu yakoraga, igatuma n'ayo mashyaka ishobora kuyahwitura, igashobora kuyajonjora, igashobora gutuma mu by'ukuri abantu kuko bashyira imbere inyungu z'igihugu, inyungu z'abatuye igihugu, aho kugira ngo usange abayobozi bashyira imbere inyungu zabo bwite. Nagira ngo nk'uko mwembi mubivuze na Yozefu Ngarambe, nyine duhite tujya ku bibazo twagejejweho n'abumvise ikiganiro cyacu, noneho tubiganireho, dutange n'ibisubizo ku bibazo birimo. Yozefu Ngarambe yavuze ati hari umuyoboke mwahoranye mu ishyaka rya FDI inkingi, hari umwe mu mwahoranye mu ishyaka rya FDI inkingi watwandikiye atubwira ku biganiro twakoze, ati nubishaka uravuga izina. Ntabwo mutsinda ni bwana Michel Niyibizi. Yaranditse ati muri aya magambo yo hasi ntabwo ari ayanjye kandi ntabwo nemeranya n'ibiyakubiyemo. Nagira ngo gusa mbagezeho icyo bamwe batekereje ku kiganiro mwatambukije kuri YouTube. Gusa nanjye ntabwo cyanshimishije. Kuba ishakwe rititabiriye iriya nama ntabwo byaba impamvu yo kuyamagana ngo kuko RNC ya Kayumba yari irimo. Iriya ni cadre de concertation ishobora no kuba Front Démocratique pour le Changement. Nabonye atari byiza guhera ku muntu ugira icyapfa n'undi bikitirirwa abantu bose, ndetse hakabamo no kurengera kugeza naho ikibazo cy'amoko kivugwa ku buryo bwakurura impaka za ngo turwane. Ahasigaye ni mwisomere. Mbifurije amahoro n'amahirwe muri urugamba twagombye kurwana nta marangamutima cyangwa mu nyangire. Nyine iyo nyandiko yatubwiraga nyine yari yoherejwe n'undi muntu, nazo hari izindi twabonye zimeze nkazo, ngo urakoze kuba tugejejeho ikiganiro ishyaka ishako ryatambukije kuri YouTube. Ngiye kubagezaho uko nacyumvise. Ibyo ngiye kuvuga yavuze mu gifaransa ngo nangaje que moi-même, ngo ni jyewe ubwanjye nyine bireba. Nagikurikiye nitonze ndakirangiza. Sixbert niwe wayoboraga ikiganiro kuri radio. Ngitangira ahubwo kugeza ubu ndibaza niba ishyaka ishakwe ari ishyaka cyangwa ari association y'abantu batatu, Rudasingwa w'Umututsi na Sixbert na Ngarambe b'Abahutu. Ariko icyo si cyo kibazo, kuko barihagije pour détruire ibigeragezwa kubakwa kandi bifitiye akamaro u Rwanda. Ni ukuvuga ngo barihagije mu gusenya ibigeragezwa kubakwa kandi bifitiye akamaro u Rwanda. Agakomeza avuga mu gifaransa ngo sujet principal, ni ukuvuga mbese ikibanzweho muri icyo kiganiro kwari ukuvuga impamvu ishyaka ishakwe rititabiriye ikiganiro cyahuje amashyaka ya politiki n'amashyirahamwe adaharanira inyungu. Uwakavuga nyine ko bari bagiyeyo cyangwa iyo miryango yari irimo hamwe n'amashyaka byagera kuri 35. Ngo kandi nubwo bashatse kubisebya, numva aribwo bwa mbere bibaye mu mateka y'impunzi ziri mu mahanga nyuma ya jenoside yabaye mu Rwanda. Bagitangira wumvaga ari abubaka, kuko bavugaga yuko umushinga bawubagejejeho, ariko ko batabanje kuwutegura neza ngo babanze kunga abatandukanijwe n'impamvu zabo. Aha bavugaga itandukana ryabaye muri RNC, kandi numva bireba RNC bitareba ayandi mashyaka. Kandi no mu yandi mashyaka naho byarabaye, babirangiza ku buryo bwabo, ndashaka kuvuga nka FDI. Ariko muri icyo kiganiro havugwaga RNC ya Rudasingwa, ndiho ndabisoma nyine uko byanditse. FDI ntayajemo. Ntabwo nigeze numva nkiko na ndahayo. Wenda hari bo ntabwo bari adhérent au projet, ni ukuvuga ngo yenda hari bo ntibemera nyine ibyavuzwe muri icyo kiganiro, ariko sinabihamya. Muri intervention yanjye
nyine ni ukuvuga mu ijambo rye ngo arashaka kugaruka kuri ku ijambo rirerire ryavuzwe na Dr Rudasingwa avuga ngo contre les intellectuels hutu, nyine ngo ijambo yavuze avuga ku bahutu b'intiti afitiye impuhwe kuko bari kumwe n'umwicanyi w'umututsi ubarusha ubwenge General Kayumba. Uwo muntu agakomeza avuga ngo abayobozi b'abahutu yavuzemo bose yagize icyo abavugaho abasebya. Ntacyo mbivugaho. Ndagira icyo mvuga kuri perezida wa FDI Bahunga yagayaga yuko ntacyo avuga ku bahutu bagize uruhare muri jenoside nk'uko we avuga ibyakozwe n'abatutsi bene wabo. Ntabwo yantumye kumuvugira, ni igitekerezo cyanjye. Dr Rudasingwa na Bahunga ntabwo bari muri pozisiyo zimwe. Agakomeza avuga ngo Dr Rudasingwa yitandukanyije na FPR bafatanye ubutegetsi kandi n'ubu ikaba ikiburyamyeho kubera soutien des anglo-saxons, kubera mbese kushyigikiwe na bariya bihugu by'ibihangange bivuga icyongereza. Agakomeza ngo akiri ku mbehe kugeza muri 2011 ntiyigeze akopfora. Avugije yabahanda nyuma yaho Kagame amukuriye amata mu kanwa. Agakomeza ati Bahunga rero we ari mu gice cy'abahutu cyatsinzwe kikikorezwa umuzigo uremerewe wa jenoside batateguye. None se Bahunga yaterwa akitera? Niyo yaba afite ibyo anenga ku butegetsi bw'abahutu kandi ntibyabura yari kwifata ku gahanga akabishyira ku karubanda ubu ngubu. Igihe cyo kwinegura kizagera. Abahutu ntibasubirana ngo kizagera abahutu ntibasubirana ku butegetsi. Naho ubundi ubu byaba ari ukwaya cyangwa gutiza umurindi FPR yateguye jenoside ikaba iri ku butegetsi. Agakomeza avuga ngo Dr Rudasingwa yakomeje agaya ibyo yita ideology ya nyamwinshi y'abahutu ibuze commitment na sacrifice. Ni ukuvuga mbese ngo yakomeje agaya imitekerereze cyangwa se intekerezo za nyamwinshi z'abahutu zibuze mbese ubwitange. Ririya jambo turaza kungurana ibitekerezo dushake uko twarisobanura, ariko cyane cyane icyo ni ubwitange no kuba mbese umuntu yapfira n'icyo yemera. Akavuga ko Dr Rudasingwa ngo yakomeje avuga ngo barahunze bigira mu maraha bakirirwa basesagura, ko bo aho bari mu nkambi bo bihambiraga umukanda. Ibyo avuga ni ukuri ku ruhande rumwe, ariko yiyibagiza yuko hari ikindi gihande gito cy'abahutu bitanze kuva duhunga badafite n'amikoro, bakemera bagatotezwa bakitwa abajenosideri kugeza magingo aya, ariko icyo biyemeje kikaba kimaze kugira icyerekezo. Ati Ntwari Victoire uhanganye ku manywa y'ihangu n'umunyagitugu Kagame wacuze imiborogo mu Rwanda na Rudasingwa yaturutse muri abo bahutu bake bitanze. Agakomeza ati FDI yatanze ibitambo byinshi mu Rwanda kandi n'ubu biracyakomeza. Agakomeza nyine avuga ati Victoire akomeye ku muheto kubera yuko hari abamushyigikiye bafite ubushobozi bari hanze. Akomeza nyine asobanura ko ngo nouvelle génération des élites hutu, ni ukuvuga mbese ni ukuvuga abahutu bariho babyiruka, mbese intiti z'abahutu ziriho zibyiruka ubu ziri hanze. Akavuga ko ku ruhembe rwabo hari Jambo News ngo barimo kuvugisha amangambure Kigali. Kuki Dr Rudasingwa atabibona? Ngo byensuri nta utifuza yuko mobilisation y'abahutu yaba nyinshi, ngo ariko ibintu byose bigira intangiriro. Agakomeza avuga ngo nawe yivugira ko yuko atari we na murumuna we Gahima kubatangiye intambara ya FPR ku ikubitiro. Reka mbisubiremo, aravuga ngo yivugira yuko atari we na murumuna we Gahima mu batangiye intambara ya FPR ku ikubitiro, ngo birutse bajyamo bumvise yuko bateye bagira ngo batazabatanga i Kigali. Abateguye intambara ntabwo bari benshi.
agakomeza nyine avuga ngo ikindi nifuza kuvugaho ni uko agaya ukwishyira hamwe kw'amashyaka na za asosiyasiyo babyita serwakira abigereranya na ideoloji ya nyamwinshi hutu ishaka intambara kugira ngo izasubire ku butegetsi bazongera kubura kubera yuko batabukoresheje neza. Ariko arabivuga ntatange undi muti watuma nyamwinshi yasubira ku butegetsi. Agatsiko ka FPR kabiki byatumye ahubwo nibaza impamvu uko gushyira hamwe gutegura intambara bimutera ubwoba nubwo abifatanije ntabyo. Ndasubiramo iyi nteruro, ndabona uko bayanditse nyine harimo nk'ikintu kiburamo. Aravuga ngo byatumye ahubwo nibaza impamvu uko gushyira hamwe gutegura intambara bimutera ubwoba nubwo abifatanyije ntabyo bavuze. Aho ntiyaba ahubwo yabaye porte-parole wa FPR ibona yuko amahindura ari hafi? Kuki se ibyabaye i Burundi bitatubera isomo? Uwandusha igisubizo yanyunganira. Agakomeza ati hari aho Dr Rudasingwa avuga yuko ibihugu 193 ku isi byongeye kwemeza yuko abahutu ari abajenosideri, ko inama yateranye ko ntacyo yabivuzeho, ariko ntavuge ko hari ibihugu byifashe nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza. Ibihugu byombi byafashije cyane FPR kandi bifite veto muri Loni. Veto ni ukuvuga mbese ko bifite ububasha bwo kuba byahagarika ibyemezo byafatwa n'umuryango w'abibumbye. Agakomeza nyine avuga ngo ya ideoloji ya nyamwinshi ibihugu 193 ngo yari yibagiwe yuko icyemezo cyabo veto imwe ihagije kugira ngo kibe gisheshwe. Ati narondogoye, hari byinshi navuga, twikomereza urugamba, bariya ntibaturangaze. Gushyira hamwe nibyo bizatugeza ku ntego, ahubwo tubushimangire tubime amatwi, niko mbibona. Izo ni zimwe mbese mu nyandiko zatugezeho zirebana n'ikiganiro twari twakoze nyine nk'uko nabivuze, ikiganiro twakoze ku itariki ya 1 Kamena umwaka wa 2020. Nagira ngo mfite mpijambo Bwana Joseph Ngarambe na Jonathan Musonera kugira ngo basubize ibibazo batwandika bibaza muri izi nyandiko zabo. Mhereye kuri Bwana Joseph Ngarambe, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane muvandimwe Sixpere kuvuga ibyo umuntu yavuze, uretse ko nkaho ngaho avuga ngo yirengagije ngo Theogene Rudasingwa ngo yirengagije ngo ibyavuzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza, ndetse yibagiwe n'Ubuyapani n'ikindi gihugu kimwe nibagiwe. Theogene Rudasingwa mu izina ry'ishyaka ryacu yanditse ibaruwa ikomeye cyane ivuga yuko ibyo bintu ari ibintu by'ingirakamaro nubwo bidahagije. Tubikoraho ikiganiro, uwo muntu ntabwo yadukurikiye na gato mu by'ukuri aravuga, kandi twavuze ko bidahagije kuko urebye ikibazo uko giteye, urebye ukuntu bakomeje gushyigikira iriya ngoma ya FPRDMA Kagame, twavuze ko bidahagije, ariko twarabishimye aho ngaho rwose. aravuga ibitari byo, yaba ari Michel Niyibizi yaba n'uwo nguwo. Hari ahantu bavuga ngo muri RNC ngo habayemo kwitandukanya ngo kubera ikibazo hagati ya Kayumba na Rudasingwa. Nagira ngo Musonera abimfashe, kuko iyo RNC twarayishinganye, nawe wadufasha kuko twari dufatanyije muri platform kuva rugikubita, dufatanyije na FDB wari ubere umwe mu bayobozi bakomeye. Icyo kintu bombi n'abenshi bakunze kubivuga ngo ikibazo bwite ngo hagati ya Kayumba na Rudasingwa, ibyo ni ikinyoma cyambaye ubusa. None se niba ari ikibazo bwite hagati ya Kayumba na Rudasingwa, ko nanjye nashinze RNC napfuye iki noneho na Kayumba, ko Musonera yashinze RNC yapfuye iki na Kayumba, ibyo ni ibintu rwose byo kubeshya, ntabwo iyo mibonere ntabwo ari ukuri. Hari aho avuga ngo hagati ya Rudasingwa n'Abahunga, ngo ntabwo ngo mu by'ukuri ngo bari mu kibazo kimwe, aho naho uwo ngo ararimanganya,
arabeshya kuko Rudasingwa ni umututsi bahunga akaba umuhutu. Rudasingwa ntarebe ko ibyaha byakozwe n'abatutsi ngo areke kubivuga, mu gihe bahunga agihunga ibyaha byakozwe n'abahutu uko ashoboye kose. Kandi niba haravuzwe bahunga, umuntu yashobora kuvuga n'abandi bose dukunze guha inyito ya MRND-CDR, aho muri MRND-CDR banezezwa no kumva ibyaha byakozwe na FPR, bimwe bakanabihimba bagafata n'ibyabo ahubwo bakabitwerera FPR nk'aho ibyabo bidahagije cyangwa ibya FPR bidahagije. Rudasingwa rero ni umuntu ugenzwa n'ukuri, bahunga ni arabeshya agendera ku magi. None se ko Rudasingwa yemera jenoside yakorewe abahutu, bahunga kuki atayemera ngo atomura yemere? Uretse ko natangiye kumva batangiye gusotasota, batangiye kubivuga ku kaburemba, ariko ubundi baba banga ngo gukoma rutenderi ngo bataba bavuga ko na Kayumba Nyamwasa yigezemo uruhare. Aho rero hari akandi kantu yavuze ndagira ngo nakuze kugira icyo ukavugaho, aho avuga ati bahunga ikibazo cye kirumvikana, ni umuhutu ari mu batsinzwe ntiyaterwa ngo nawe yitere, ngo nyine ajye kuvuga amakosa yakozwe n'abahutu kandi nawe ari umuhutu. None se kuki Rudasingwa we avuga abatutsi nabyo si byo kuvuga ngo nawe aratera nako ngo ni banga mwabo? Ahubwo wenda ikindi kintu kinagaragaramo, ikindi kigaragaramo ni uko umuntu yakwemera akarya indimi ku makosa yakozwe n'abantu bo mu bwoko bwe kubera ko ari abantu bo mu bwoko bwe, nyine akemera akarya indimi agakora iyo politiki yo kurya indimi kubera ko amakosa aba yakozwe n'abantu bo mu bwoko bwe, ngo kandi ngo ataterwa ngo nawe yitere. Ahubwo iyi ideology ntakikwibutsa sibyo CDR yigishaga, koreka abahutu bose n'abatabyemera bose ikanabica abenshi. Nako CDR uzi ko nyine yari MRND mu by'ukuri, niyo mpamvu dukoze kuvuga MRND-CDR. Baravuga ngo abahutu kwacu n'abatutsi kwabo. Nyine none se umunyarwanda ni iki? Noneho umunyarwanda ni iki? Umuntu ni iki? Kandi abo bose bakajya inyuma ngo baravuga ngo bashyigikiye Kizito Mihigo. Kizito Mihigo baba bahuriye mu gihe bavuga ko umututsi nyine agomba kuvuga ibyakozwe n'abatutsi akabona gushimwa, umuhutu agahisha amahano yakozwe n'abahutu ngo bikaba byumvikana. Icyo ni ikibazo. Ahubwo bose bateranye kuki batibaza kuri icyo kibazo ku mugani wa Musonera? Bahujwe n'iki? Ko ari abantu babeshya kandi bakabeshyana bakaba nta n'icyo bashobora kugeraho, kuko nicyo gitumye opposition buri gihe ihora nyine yizengurukaho. Ibyo byose bavuga ibibazo nyabibazo ntabwo babishyira ku meza ngo bavuge bati ibibazo tukwiye kubireba. Bishaka rero no kutwigereranyaho twebwe. Ntabwo Rudasingwa yavuze ibintu agomba kwikandagira ngo nuko ari umututsi ngo ntagomba kunenga abahutu. Ibyo nibyo twanga, ibyo bazabigumana iwabo muri ayo mashyaka yabo ashingiye ku bwoko, ayo mashyaka yabo nyine ya FPR-DMA, aho n'uruhande rwa Kayumba na MRND-CDR, uruhande rwa bahunga aho ngaho bazagumane muri ibyo byabo. Nibyo twanga ibyo. Ni nayo mpamvu tutanahura, tudashobora no guterana mu gihe tutumvikanye kuri icyo kibazo cyangombwa cyo kumva ko umunyarwanda nta kintu abujwe gukora. Umututsi ntabujwe kunenga imyifatire mibi y'umuhutu n'ubu cyangwa y'abahutu aba naba. Umuhutu ntabujijwe kunenga imyifatire y'umututsi n'ubu cyangwa y'abatutsi aba naba. Ibyo twebwe nibyo twemera, nirwo Rwanda rw'ejo. Naho ubundi bitabaye ibyo rwose twebwe tubona ko hazahoraho intambara zidashira. Nabo bose avuga ngo aba naba ngo se ntubona ko ngo bitanze. Ntacyo bitanzeho mu gihe iyo ntekerezo yo kuvuga ngo abahutu ibyacu, abahutu ese Sixbert hagiye abahutu bari kumwe bakaba bari kumwe nka kuriya bari bategetse mu Rwanda. Ntibabona ko bamwe bavuga ko ari abahutu nyabahutu abandi atari abahutu nyabahutu. N'ubundi nyine biriya bitekerezo ubivuga mu by'ukuri birumvikana ko nawe isesengura rye rifite aho rigarukira kandi hagufi cyane, kubera ko nawe yibagirwa ko no mu bahutu bwabo hari ibibazo byari bihari bikomeye
n'ubu ngubu bigihari, ku buryo ndetse n'abo bari ku isonga banatinya ko byanaganirwaho kugira ngo abantu bashobore mbese gukurana n'urwo rukumbi hagati yabo, n'ayo mateme wa mugani n'abantu banayubake hagati yabo, cyane cyane hashakishwa ukuri kuri ibyo bintu by'uko abahutu bishe abandi bahutu, abahutu bahemukiye abandi bahutu, ku buryo rero kuvuga ngo abahutu ntibaterwa ngo nabo bitere, icyo ni ikibazo gikomeye cyane. kandi no gukomeza gutekereza muri ubwo buryo no kumva ko abantu bashobora guhindura ibintu batekereza batyo, nabyo bigaragaza ko iyo mitekerereze ikiri muri za 80 n'ibindi muri za 90, ya mitekerereze nyine yanatumye n'abantu banatsindwa mu by'ukuri. Ugasanga iyo mitekerereze irakomeza kurusha imbaraga imitekerereze yari ikwiye kuba yakubaka igihugu cyatuma abanyarwanda bose bakigiramo amahoro bakakibonamo. Nagira ngo ngusubize ijambo, nari nguciye mu ijambo kubera ko urakoze cyane ku nyungana. Ni irihe teme rishoboka? Rya teme bavuga ngo bubaka ni iteme nyabaki, rwose ko ari iteme ryahita ahubwo rikaruha abantu aho ngaho. Abo bantu hananyarutse bakavuga ngo bagiye kurwana, ngo harya ngo atinya intambara, ngo aratinya intambara, ngo bityo ngo aravugira, ngo arasa n'umuvugizi wa FPR. Iyo ni imbyino ishaje yo kuvuga ko mutavuga rumwe wese yaba ari umuvugizi w'umwanzi. Nta muntu urwanya FPR kurusha Theogene Rudasingwa, kandi ayirwanya azi icyo arwanya, ntayirwanyiza kuko ari iy'abatutsi nk'uko bamwe bayirwanya gusa kuko ari iy'abatutsi, kuko abo ngabo ahubwo barwanya FPR kuko ari iy'abatutsi. Bakavuga bati tujye ku butegetsi tuzaba tubireba, twebwe abahutu. None se abatutsi bajyana nabo ni batutsi nyabaki? Ni bimwe byo gushakisha, bagenda bavuga bati turashaka abatutsi bakanyarengwe bacu. Mu by'ukuri ni nabyo bahora banabahindaguranya, icyo kintu cyo gusimbagurika gihoraho. Muzitegereze neza, umututsi apfa kuba yavuze ati FPR rwose nimbi ndayineguye, bati uno mututsi wacu. Ngira ngo muribuka ukuntu bagiye biruka iyo Diane Rwigara yabaga avuze bagahita bavuga ati Diane wacu, kanaka wundi w'umututsi akavuga bati uyu ni uwacu. N'abitwa ba Gerard Semushi bigeze kuba babo kandi baraye n'abakozi ba Kigali. Hari n'abandi benshi cyane. Icyo kintu cyabo cya nyamwinshi nyine cyo kudatekereza ni ikibazo gikomeye. Ni nabyo nyine ikindi cyo ndaza kubigarukaho, cyangwa tuzanabigarukaho ndabona amasaha agiye. Biriya bintu nabiya Theogene yashatse kuvuga, intambara iteguwe neza ikaba ifite n'impamvu zumvikana, impamvu zizatuma koko mu Rwanda haba impinduka ibereye buri munyarwanda, umututsi, umuhutu, umutwa, n'abandi bafite ubwene bw'igihugu bw'u Rwanda. Habaye intambara igamije ibyo, ninde utayishyigikira? Ariko intambara sikozwe na Emery Ndesideri cyangwa ikozwe na FPR Kayumba, iyo ntambara yaba nyine igana kuki uretse gukora nk'ibyo Kagame akora? Kuko ni nabyo tunenga bose barimo abo bagize ako kanama gatumira. Ako kanama gatumira karimo kuko ku isonga harimo Kayumba, harimo abavuze, nibagiye no kuvuga ko harimo n'abashyigikiye imibonere yacu, bakaba baranakoresheje n'amagambo yacu, bagafata n'amajwi bakayakoresha ku maradiyo yabo. Byarabaye, barahari. Aho twavugaga nyine bamwe berura bakavuga bati Mukankusi ati ni Kayumba wambaye peruke, akambara n'amajipo, akambara n'inkweto nyine ndende. Ibyo byarabaye. Hakabamo n'abandi bahagarariye Emery Ndesideri nyine, aho ukaba wakumvamo babahunga, ukaba wakumvamo n'abandi nk'abo ngabo. Hakabamo n'abitwa ngo ni societe civile, ariko mu by'ukuri bari mu manyanga bahagarariwe na Ndagijimana. Ibyo twarabyerekanye, wenda ndibuze no kubigarukaho. Sinzi ko turubonera umwanya wo kuvuga inyandiko, kuvuga ku nyandiko ya Nkuriyingoma, aho yarenze akarwa rwose, akanarenga, noneho akarengera agashaka kweza umujura Ndagijimana, agashaka kumweza, kandi azi neza ko yibye kuko yari ahari.
yari ahari rwose, akabikora nkana avuga ngo na Theogene ngo azi neza ko ibyo bintu ngo bitigeze ngo bigira gihamya se ni ibintu byabaye, ni ibintu factuel. Arahakana ibyo azi, ni nkaho bavuga ko kwitwa Nkuringoma Yohani batitabiriye nta gihamya ihari. Ibyo bintu nabyo byari bigamije kugerageza gushyigikira amabi. Ni gute rero wakora iteme ushyigikira amabi, ushyigikira abajura, ushyigikira abicanyi, ushyigikira abantu bari mu manyanga? Hari rwose ibintu sinzi nitutabona umwanya wenda tuzakora igice cya kabiri cya kino kiganiro. Nagira ngo wenda ntakomeza kwizimba mu magambo na Musoni wenda afite icyo avuga, ariko ngusubije ijambo, niwe uyoboye inama Sixbert. Nagira ngo nk'uko uvuze ko igihe kiriho kigenda, nk'ijambo Jonathan Musonera, noneho nawe agira icyo avuga kuri agire icyo asubiza icyo avuga kuri ibyo bibazo byibazwa muri buriya buhamya cyangwa muri biriya bitekerezo byadushyikirijwe ku kiganiro twari twakoze. Ariko nagira ngo ntaribagirwa mvugemo ikintu kimwe gikomeye cyane. Hari aho bavuga ngo ko mu kiganiro ko Dr Rudasingwa yanenze indatwa z'abahutu, avuga ko zitagaragaza ishyaka n'ubwitange bikomeye byatuma zinahindura cyangwa se zinaharanira impinduka ifatika. Akavuga yuko nyine, bakanavuga ko muri biriya nyine muri izo nyandiko twabonye, bakaba bavuga ko ngo bisa naho byakomerekeje cyangwa ko ngo byakomerekeje abahutu, ngo bigatuma mbese babibonamo nk'ikibazo cy'amoko. Mu by'ukuri kuba umuntu avuze ati nimukanguke nimwimijiremo agafu, ahubwo bakavuga bati uyu muntu ariho arapfobya indatwa z'abahutu, nacyo numva ari ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuvuga yuko abantu mu by'ukuri kugeza n'ubu ntabwo bemera ko umuntu yavuga ati uko abantu bariho bakora ntiguhagije, ubwitange abantu bagaragaza ntibuhagije, ntibufatika. Kandi binagaragarira no mu bintu nka biriya bizamuka, ugasanga abantu bose barahagurutse bakibagirwa ko ejo bundi hashize byanabaye, bigahaguruka rwose bikanasenya n'amashyaka. Twatanze ingero z'ibyabaye ku kintu cyitwaga CPC, bavuga bati hari igihugu cyemeye ko kigiye gufasha abantu ngo bakahangana n'ubutegetsi bwa FPR-DMI, bati none muze dushyire hamwe n'iki icyo gihugu kiriho gisaba. Ibyo bintu bituma mu mashyaka twari turimo hacikamo ibice bikomeye cyane. Ibyo bice mu by'ukuri nabyo byaje kuvamo aribyo byaje kuvamo isenyuka ry'amashyaka amwe n'amwe, cyangwa se amashyaka agacikamo kabiri ku mugaragaro. Mu by'ukuri ugasanga umuzi wabyo waraturutse mu bintu nk'ibyo ngibyo. Noneho ugasanga ba bantu bari kumwe batanahuje imyemerere, batanahuje uko babona igihugu, uko bifuza igihugu cyaba kimeze, akantu nk'ako kaza kakabahungabanya. Noneho ugasanga ko mu by'ukuri abantu icyabahuzaga nta mbaraga gifite, nta reme gifite ireme ryatuma mbese bakomeza guhuzwa n'icyabahuzaga mu ishyaka bari barimo. Icyo kintu rero kuba abantu batabona ko mbese hazamuka akantu nk'aka, abantu bakaba barahagurutse bati byarangiye, turatashye, amashyaka aho yari 10, aho yari 35, bati ibintu byarangiye. Kira ni ikibazo gikomeye nyine, kigaragaza wa mugani ko bwa bwitange bwa zandatwa ntibuhagije, ntibunafatika, ntibunagaragara. Kubera ko biramutse bihari, ntabwo hashira imyaka ingana gutya abahutu batsinzwe. Ndavuga nk'abantu bari indatwa icyo gihe, bari mu butegetsi icyo gihe, bwaba ubutegetsi bwa gisivili, bwa gisirikari, cyangwa n'abantu bari bakomeye n'abacuruzi b'icyo gihe. Ugasanga abo bantu barahunze bajya mu mahanga, baratotezwa, ndetse n'abasire mu gihugu baratotezwa. Ariko ugasanga abantu imitekerereze yabo ikiri kure cyane, nta masomo abantu bakuye aho ngaho ngo ya masomo usange ibyo abantu bigisha ubu ngubu, ibyo abantu basobanura ubu ngubu, ari ibintu bigaragaza mu by'ukuri ko ari abantu banyuze inzira y'umusaraba, bakaba bafite intambwe bateye. Ukumva abantu nk'abo ngabo nk'abatekereza nk'uriya wari wandikiye
wari wandikiye bwana Niyibizi Michel amubwira ati dore igiye uko mbona kiriya kiganiro, ugasanga mu by'ukuri iriya mitekerereze ihuriweho n'abantu benshi, kandi nk'uriya nawe wanditse biriya ari muri izo ndatwa nyine, ugasanga iriya mitekerereze mu by'ukuri ugasanga kutayigaya ahubwo aricyo cyaba ari ikibazo. Nagira ngo nk'ijambo Jonathan Musonera kugira ngo dutere intambwe, hanyuma nk'uko Yozefu Ngarambe yabyifuje, ntabwo tuza kubona umwanya uhagije wo kugira ngo tunavuge no ku bantu bagiye batwandikira cyangwa se bagiye banakora ibiganiro banashima ibyo twasobanuye. Ntabwo byo turi bubitindeho cyane cyane kuko ibibazo twagiye twumvana abantu bagira ibyo batunengaho cyangwa se bavuga uko twavuze ibi n'ibi, twumvaga ari byo twaba duhaye imbaraga muri iki kiganiro, bityo tukaza gukomereza kuri iyo nyandiko ndende yakozwe na bwana Jean Baptiste Nkuringoma. Ubwo turaza kubijyaho ariko nyuma y'ijambo rya Jonathan Musoni. Urakoze muvandimwe Sixbert. Reka tunashimire na bwana Niyibizi watugejejeho iyo nyandiko, ariko ntabwo nzi niba nyiri iyo nyandiko nyiri kuyandika yarabashije kuvuga n'izina rye. Waba hari amazina ye ufite? Nta zina ry'uwo muntu nabonye, ndibaza ko nyine ni bya bindi bisanzwe nyine bya za ndatwa zidatinyuka no guhagarara ku birenge byombi ngo zivuge ziti ibi bitekerezo ntanze ndi kanaka nibyo nshyigikiye nibyo nanapfira. Nta zina nabonyeho, ntaryo. Ntabwo rero nibaza ko uwo muntu dukwiye kumutindaho, umuntu udashobora gutinyuka no gutangaza amazina ye. Ni bya bigwari byo muri MRND-CDR bumva gusa ko icyo bimirije imbere ari ubuhutu kuruta kwimiriza imbere ubunyarwanda. Nkaba rero mu by'ukuri ibyo mwasobanuye bihagije, ntari bubitindeho cyane kuko ikigaragara muri iyo nyandiko ni inyandiko irimo urwango, irimo no kumva ko umuhutu adakwiye kuvuga ibyabaye, agira inama abahunga, turamenya ntuzamena amabanga y'abahutu, ntuterwe ngo nawe witere. Ubwo rero wenda abona ko wenda Rudasingwa ari umusazi we uvuga iby'abatutsi cyangwa se ibitekerezo bye uko abibona bishobora gukiza abanyarwanda. Ikindi gusa nanagarukaho ni uko muri icyo kiganiro ibyo Dr Theogene Rudasingwa yagiye ananenga cyane, ibyo yanenze harimo intambara yitiriwe P5 iyobowe na Kayumba, yaguyemwo abana bari kuri urwo rugamba muri Kongo, abandi barafatwa, bari bayobowe na Major Mudassiru Habibu, bakaba bari i Kigali. Nkaba nibaza nimba kuba Kayumba yaratinye no gusobanura uburyo yicishije abo bana, uburyo abandi bafashwe mpiri, byo atari ubugwari, ko ibyo bintu adakwiye kubibazwa, ahubwo bakumva ko ari umuntu ukwiye kuguma guhishirwa. Ikindi cya kabiri, yasahuye amafaranga y'impunzi zagiye zimuha babashuka urugamba, bavuga ngo muri 2017 nta Kagame bazamubuza amatora. Ibyo bintu byarabananiye, ahubwo barangiza bicishije abana b'abanyarwanda, abandi bafashwe ebyiri. Icyo kikaba ari ikibazo kukinenze, bikaba byatuma ugaragara nkaho wowe unenze ibyo bintu uri umuntu mubi muri opposition. Ikindi cya kabiri, kuvuga ku bujura bwa Ndagijimana mu by'ukuri buvugwa ndetse n'abari mu buyobozi, harimo ndetse n'uwari premier ministre wari uyoboye leta muri kiriya gihe, ari premier ministre Twagiramungu Faustin. Namwe mwari kumwe muri iyo leta, nkawe Sixbert n'abandi na bagenzi bacu turi kumwe, harimo Bandahayo, Batikumana, mwese mwari muri iyo guverinoma. Yewe na Nkuringoma uwo nguwo yari muri abo bantu bazi neza uburyo Ndagijimana yatwaye amafaranga.
kuba dushinja Kagame ubujura n'ubwicanyi, twavuga abafite izo nenge muri opozisiyo z'ubwicanyi n'ubujura bikaba ikibazo. Ese uhunze ari umwicanyi cyangwa ari umujura? Opozisiyo ni urukiko rukura ibyaha ku bicanyi n'abajura. Ibyo bintu niba tubinenze bikaba ikibazo, ngo ubwo ngo turasubiza ngo opozisiyo inyuma, ngo ntabwo twifuza ko itera imbere. Ikindi kibazo nababajije ni ikibazo cy'ukuntu sosiyete sivile ishobora gukoresha inama n'amashyaka yo gukuraho leta. Itandukaniro ry'abo bantu bombi, sosiyete sivile n'amashyaka ya politiki. Ibyo rero nkaba ngira ngo bwira abadukurikiye ko bakwiye kumva neza ko kunenga imikorere mibi ya opozisiyo bitavuze kuyisenya. Kuyinenga ni ngombwa, kuko niba tunenga Kagame na FPR DMA ye, tukaba tunanirwa kunenga ubwicanyi buri muri opozisiyo, ubwo turavuga ibya ba Mudasiru na iriya groupe ye yajyanywe Kigali kabiri mu manza. Twibagirwa ibya Ben Rutabana, Kayumba n'ako gatsiko ke barigishije. Bikaba ibyo ngibyo barimo bazimanganya ayo mabi ya Kayumba Nyamwasa n'ako gatsiko ke, ngo abantu ntibaceceke kubivuga. Ese abo bantu babona ko ibyo bahaye Kayumba kuva opozisiyo yayibeshya ngo bagiye kubakorera intambara, icyo bungutsemo n'icyo uretse kubura abana babo n'ubutunzi bahaye Kayumba? Mu by'ukuri nagira ngo abantu batekereze neza ko kunenga ntabwo ari ikibazo cyakwiye kugarukwaho ngo umuntu yanenze imikorere mibi ari nayo ituma opozisiyo itabasha gukora urugendo ngo ibashe kugera aho igomba kugera, no kutumvikana ku ngingo zimwe zikwiye kuba ishingiro ryo kuba twarwanya iriya leta. N'izo shingiro imibereho y'ubutegetsi cyangwa se y'ibibazo byagiye bibaho mu mateka yacu bikaza kubyara jenoside yakorewe abatutsi, ndetse bigaha n'inzira FPR DMA Kagame n'abo bari kumwe muri ubwo buyobozi bwo hejuru kuyobora gahunda yo gutsemba abahutu. Ibyo bakaba batabyumvikanaho, mbega iyo ni opozisiyo yiyopoza kuki? Wenda reka twinjire muri icyo gice cya kabiri. murakoze cyane bwana Jonathan Musonera kuri ibyo bitekerezo butanze. Nagira ngo kubera n'igihe koko kiriho kigenda, mpite nk'ijambo bwana Joseph Ngarambe atubwire ibyo bitekerezo bwana Nkuringoma Yohani Baptiste yatanze, noneho nabyo tugira icyo tubivugaho. Urakoze cyane bwana Nkuringoma, mwibaro ndende cyane rwose, amapaje bitewe nyine n'inyuguti kuzingana atari munsi ya 6 ufashe inyuguti ukuze abantu benshi basanzwe bazifata. Ibaruwa ndende cyane yatangiye ataka nyine ibyo nama, iyo nama nayo ngo yagiyemo yoherejwemo inyandiko mvuge inyito yayo kugira ngo abayishaka bazayibone. Iyo nyandiko yitwa ngo ni politike ya Kaminu wa Muhini irasenya. Avuga rero ko we na bagenzi be bari bagiye muri ayo manama kubaka, ko bari benshi cyane, akashimagiza abateguye iyo nama, akabavuga amazina, agahera kuri Gilbert mwene data, avuga uko amuzi nyine ko ari umuntu wigeze kwiyamamariza kuba perezida hamwe n'abarwigara Diane Rwigara, noneho ngo FPRDMA ikababuza uburyo ngiki cyamuvugaho, ubundi akavuga ko ngo ari we wari uyoboye iyo nama, kabone nubwo twebwe tubibona ukundi, akavuga ko ari wari uyoboye inama kandi gwerekanye ko ngo ashoboye, akamutaka cyane. Yarangiza agataka nyine n'abandi bari bakoza ku kanama, ari wo ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana,
akandika ngo uyu washinze buka bose rengera bose, akandika ambasaderi Charlotte Mukankusi ngo uyu mudamu wo muri RNC wakiriwe na Museveni, naho Kagame n'abambari be bagacika ururondogoro, niko nyine yamutaka yanga bivuga ngo na madamu Dafroza Nkundwa ngo abenshi twamenyeye muri iyo nama. Aho ni n'ikibazo Dafroza Nkundwa kubona ngo yaramumenyeye muri iyo nama. Dafroza Nkundwa n'umuntu wayoboye wa muryango ushyigikira Ingabire cyane, mu muryango wa société civile, réseau de femmes izwi cyane, yawuyoboye igihe kinini hariya mu Bubiligi, ariko ngo bo benshi ngo twamumenye ahangaha naho ni ibintu bitumvikana. Ngo abo nibo batanze icyerekezo cy'inama bahereye mu biganiro bari bateguye, ubundi kandi nibo bagerageza gufasha umuyobozi w'inama, nibo bagerageza gufasha umuyobozi w'inama, ni ukuvuga mwene data, ngo bamwibutsa abasabye ijambo n'ibindi bituma gahunda yateguwe igenda neza. Arakomeza agira ati nyuma nyine yo gusingiza abo ngabo nyine avuga nyine ubwiza bw'inama n'ibyagomba kubyirwamo, ntari buvuge kuko reka nako wenda mbivugeho gatoya, mfata akanya mbivugeho gatoya batagira ngo wenda twayipfobije, ntacyo dushingiyeho. Baragira ati twavuze ibibazo byugarije u Rwanda, nagira ngo yenda kugira ngo dukoreshe igihe neza, nagira ngo yenda ibyo bindi avuga birebana n'inama kuko ari byo dutinda, ahubwo turebe ibibazo yibaza bitureba nyine twasubizaho, aho igice cya kabiri cy'inyandiko ye ari nacyo mu by'ukuri cyatumye tuvuga tuti dore ibibazo abantu bibajije bahereye ku kiganiro twari twakoze. Ni nabyo uroye byari byamuzinduye yandika ibaruwa ndende, nubwo atari byahereyeho. Yaragira ati numvise ibyavugiye kuri radiyo Ishakwe bivuzwe n'umuntu nsanzwe nubaha Dr Theogene Rudasingwa, numva birandenze. Kuri we ibyabaye byose nta gaciro byari bifite, kuko abatumije inama barimo ambasaderi Charlotte Mukankusi wo mu ishyaka RNC. Iryo shyaka akaba yaratandukanye naryo mu buryo bwaranzwe n'amagambo mabi cyane. Undi yanenze yivuye inyuma ni ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ngo kuko mu 1994 ubwo yahungaga FPR yamukurikije imijugujugu y'urubwa ivuga ngo yatorokanye akayabo k'amadolari 100,000, ngo hari igihe bavuga 200,000 niko yandika entre parenthèses. Ati ibyo bintu ariko Rudasingwa azi neza ko byabuze gihamya, yanditse bisigara ari ibigambo gusa. Mu yandi magambo rero urumva ko yavuze ko kuvuga ko Ndagijimana yatorokanye amafaranga ari ibigambo gusa, nk'uko twabivuze mu kanya rero si ibigambo namba, ni ibintu bizwi na buri wose, harimo Nkuringo mu bwe wari minisitiri w'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa leta, azi neza ko ayo mafaranga yayibye, azi neza ko ayo mafaranga yari yasinywe muri finance n'uwari directeur de cabinet nyine wari ukurikiye Ndagijimana mu myanya ya leta, ari we Ngarukiyerewo. Azi neza ko ayo mafaranga bayamushyiriye ku kibuga cy'indege akayabara, hari abantu benshi. Azi neza ko iryo toroka ndetse ryakorwa irukozasoni ku bantu babaye mu Rwanda, dore ko na FPR nyine yabaga nayo itegereje kuvuga iti burya namwe muri abajura, dore ko bo batangira abajura n'abicanyi, ariko urumva ko abantu b'imbere mu gihugu ubundi babaga bashaka kwiyerekana neza, aho uraza kubimbwira 6B kuko nawe wari uhari. Nta kuntu ibyo bintu bigomba kuba bitaragu-guteye isoni ngo bikoze isoni na bagenzi be. Ikindi cyo nuko ayo mafaranga yari yasinywe na Ngarukiwe, akagenda akayafata akayabara, abantu bose bareba, abantu bari bahari bareba, hari abantu benshi babirebaga, akirukanka adasinyiye Ngarukiro, atamusinyiye rusi yuko ayo mafaranga yajyanye, yarangiza akayajyana, nyuma akaza kubeshya ngo akavuga kuvuga ko bamubeshyera, yagiye avuga hirya no hino ko bamubeshyera. Kandi rero ni nabyo nyine Nkuringoma Jean Baptiste ubizi neza ashimangiye, akaba rwose ashimangiye ubujura buzwi na bose. Reka twumve Twagiramungu ku itariki ya 19 z'ukwa karindwi 2019 kuri radiyo televiziyo Ikondera, ntibigira no ku munota umwe rwose, mwihangane gato twumve aho Twagiramungu
umunyamakuru Agnes amubaza ati atese biriya Kagame avuga nibyo kuko yaribye, twagira mu ngo akavuga ati yaribye, atese ati ko avuga ngo wari ushyigikiye ngo wari uyoboye guverinoma y'ibisambo, ati iyo nza kumenya ko ari igisambo simba naramuhaye uwo mwanya, ati kandi rero ati ikindi gisambuzi ninde mu yundi mugambo uretse Ndagijimana, ikindi gisambuzi ninde, reka tubyumve. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga unashyizeho wa mbere ntabwo yarahiye ku mpamvu we yasobanurira rubanda icyatumye atarahira. Yagiye mu nama ya loni imwe assemblée générale, uzi ko kuze kuba mu kwezi kwa 9, yagombaga no kurahira agarutse, niko twari twumvikanye, we ahitamo kwigendera. Impamvu yatumye agenda ntabwo nirwo yisobanura hano. Ubu niba ari umuntu ushyize mu gaciro azayisobanura. Numva ko avuga ko ngo ari ukubera ubwicanyi bwa FPR, ariko ntabwo ari bwo ari hano. Sinamuvuga adahari, ariko ari hano nabivuga ibyamujyanye. Ntabwo ushaka no kubivugira hano. Aho rero umva ko agenda avuga ati arabeshya, agenda avuga ko yajyanywe n'ubwicanyi bwa FPR, ati simbivugira hano. Ariko rero ubundi nyine urumva ko ntacyo atavuze. Reka twongere tumwumve. Aha hari ku itariki ya 17 z'ukwa karindwi, naho yarabivuze z'ukwa karindwi 2019, naho ko naho nubwo twaje gushyiraho kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, nawe ntiyabitinzemo, yabivuyemo avuga ko yaracitse, nako yabivuyemo kubera ubwicanyi bwa FPR. Nta baruwa ye twabonye ngo ademisione, no, asimburwa n'uwitwa Gasana. Abo n'abantu bafite amateka yabo, byari byose sinshaka kubigarukaho, bafite amateka yabo. Nuriye twahaye umwanya w'uburezi, afite amateka yabo, ndaza kuyageraho wenda ningira ku gihe cyo kudemisiona. Aho nyine nibyo yabanje avuga, mu by'ukuri ibyo nibyo yari yabanje avuga. Twagira Mungu yabanje avuga ati ndaza kubigeraho ningera ku gihe cyo kudemisiona, avuga ati nahisemo n'aba minisitiri. Ahangaha ndagira ngo rwose ngo usubize ijambo Sixbert, kuko wari unahari, ni ibintu nazi neza nawe ubwawe. Ibyo ni gute umuntu uvuga ngo agiye gukora ikiraro, ngo agiye gukora iteme ngo ryo guhuza abantu, agira gutya agakubita ikinyoma aho ngaho, ikinyoma cy'urukozasoni, ikinyoma mu by'ukuri ku muntu wibye izuba riva, akiba izuba riva, ndetse agashyira abantu mu kaga, mu isoni, ariko no mu kaga cyane cyane ko bari basinye amafaranga nk'ungarukire n'abandi. Urumva ko umuntu izo soni ntizana. Wumvise ko Agnes Mukarugomwa namubaza atese ati ko ari uyoboye guverinoma y'ibisamba, ati rwose turetse icyo ngicyo se ikindi gisambo ni iki? Ati gese urumva ko n'ubu ngubu twagira Mungu Faustin cyafite isoni. Sixbert nagusubiza ijambo, ndumva ibyo byivugira, kandi ibyo ntituzabigarukaho kuko ibyo bintu Nkuringoma yakoze ni amahano yarenze rwose, yarenze aho n'ibyo bavuga ngo bubaka, ahubwo noneho tuzongera kubigarukaho, ahubwo tureba ukuntu abantu batangiye kwandavura, ahubwo bavuga bati duhishirane ibintu by'amahano nk'ibi ngibi, ngo nuko turi abahutu duhishirana. Ibyo bintu ni ishyano. Ijambo ni ryawe Sixbert. Urakoze bwana Yozefu Ngarambe. Nagira ngo mbere yuko nsubirana ijambo nkubaze niba ku buhamya nako ku nyandiko ya Jean Baptiste Nkuringoma niba nta kindi wari kongeraho mbere yuko nsubirana ijambo. Nta kindi uri bwongere uko ngo turangirize rimwe noneho tuyiganireho. Urabona nzayigaruka nta mwanya ne kubone ni ndende cyane, ariko ni ibintu tuzagarukaho kenshi kuko ni inyandiko y'amahano, ni inyandiko y'uburiganya bukomeye, kandi uvuga ngo mugiye kubaka iteme ry'uburiganya, ukajya gushyigikira ubujura utanakoze, ukajya gushyigikira abicanyi, ngo kubavuga ni uguca inka amabere. Icyo gihe se muba munegura iki Kagame ku mugani wa Musoni nk'ibyo yavuze muba munegura iki Kagame niba muvuga muti duhishire abicanyi, duhishire ibisambo, duhishire abatekamutwe? Hari binyibukije abantu bita mu Kinyarwanda cyungwa abatubuzi, ni abatekamutwe, ni abajura nyine bakora ubujura buhanitse, bakora mu ikipe.
mbese nk'iriya kipe ya Mukankusi na Ndagijimana na Bacondo n'abandi na Bakayumba bagakora ku ikipe nyine bakiba cyane cyane amafaranga ariko bakoresha uburiganya bukomeye. Na biriya rero nibyo Theogene yanavuze, biriya bintu bigamije kongera kwiba abaturage amafaranga bavuga ngo bagiye ku urugamba mu by'ukuri rwo kwicisha abantu. Aho Musonera wibagiye kuvuga aferi ya Rutabana bose bari bagerageza kwibagirwa nta n'umwaka urashira Rutabana buri wirengero, aferi ikomeye cyane. Ibyo bintu byose urabona abo bose bahagurukiye, barimo nabo bahagurukiye nyine gufasha Kayumba Nyamwasa na Bacondo n'abandi batubuzi kujya gufasha abo bose guhisha iyi aferi Rutabana, ko aferi Rutabana na aferi y'ubugambanyi na aferi y'ubwicanyi ikomeye cyane, ahubwo umuntu agomba guhagurukira. Musonera wari wibagiye aferi Rutabana, urakoze wasubirana ijambo 6B. urakoze cyane. Nagira ngo mu by'ukuri mpite nk'ijambo bwana Jonathan Musonera kugira ngo nawe agire icyo avuga kuri icyo gice wari umaze kuvugaho cy'inyandiko ya bwana Jean Baptiste Nkuringoma, noneho nawe agira icyo ayivugaho, noneho nanjye ndaza kugira icyo mvuga nyuma. Bwana Jonathan Musonera, ndagira ngo ufate ijambo, mikoro irafunguye. Murakoze muvandimwe 6B, ndagushimiye, nshimire nanone na Joseph ku busobanuro maze gutanga. Ntabwo ndi butinde cyane ku iyi nyandiko ya bwana Nkuringoma, kuko kunenga ni uburenganzira bwe, ariko nanone natwe ntabwo bishobora kutubuza kunenga ibyo tubona bicuramye, cyane cyane ko kuba abantu bumva bari desperate ko bamaze imyaka myinshi mu buhunzi, bakaba bumva ko bashobora kugira icyo bahuriraho n'abicanyi n'abajura, bakumva ko bababeshya ngo barabasubiza, ngo barabacyura. Ibyo rwose babyibagirwe ko gucyurwa n'abicanyi cyangwa abajura ko byo bitazashoboka. Ahubwo nimba badashobora guhindura imitekerereze ngo bubakire ku kuri, bubakire ku by'amateka yacu twanyuzemo, bidufashe kubaka umunyarwanda mu by'ukuri udashingiye ku bwoko, ushingiye kuri politike yubaka imitima y'abanyarwanda, yubaka idashingiye ku turere cyangwa amoko. Ko umuntu udatekereza ku mateka yacu yatubayeho, yishe abanyarwanda mu by'ukuri barenga muri miliyoni zigera kuri 3 mu moko yose y'abanyarwanda. Uyu munsi wa none abo bose bakaba batabasha kuhuza no kumva neza ako kababaro, ngo umwe ndetse yishyire mu mwanya wundi yumva akababaro kundi, gusa bakababazwa nuko ngo uvuze abicanyi cyangwa abajura bagize n'uruhare mu gutera ibibazo abanyarwanda muri jenoside, dukwiye kubirengagiza, tukagendera ku mitekerereze yuriya wanze no kuvuga izina ryavuga ati bahunguramenye utazamena amabanga y'abahutu, ureka abo batutsi baba ari bo bavuga ibyabo, bakumva ko abo bantu ari bo bazadushorera ngo tukagenda. Ikindi ni uko mu by'ukuri dufite ingero nyinshi z'iyo miryango ya politike yagiye igerageza gufatanya, ariko bikagenda binanirana, bisenyuka. 6B we na Joseph mwantanze muri politike, ibyo bintu mwabinyuzemo. Amashyaka ya politike n'iyo miryango yiyita ko ari imiryango idaharanira inyungu, idakora politike, mwagiye mufatanya ibintu binyuranye kandi bigenda bisenyuka. Hanyuzemo icyo mwari mwavuze cya CPC, uko byasenyutse twarabibonye. Hari isenyuka ndetse ry'ingabo za FDR
badakunda no kugarukaho, ariryo ryavuyemo umutwe wa senerede waje no kuba MRCD. Nayo iyo MRCD ikaba isa nk'iyasenyutse mu minsi mike ishize, aho twabonaga ko ishyaka RRM n'ishyaka rya Rusesabagina n'ishyaka rya Twagiramungu ryitandukanya na MRCD na senerede. Ibyo byose ntibabirebe ngo babanze kubaka, ahubwo abo bantu bagenda batandukana batyo nka sosiyete sivile iri hagati yabo igerageze kunga abo bantu, ahubwo igatandukira ngo igiye gufasha abo bantu ngo bubake ngo ikintu cy'iteme. Wakwibaza iryo teme rizaba ryubakiye kuki, ryubakishije iki? Mu by'ukuri iki kiganiro ni ikiganiro gikomeye kandi dukwiye kuzanagarukaho, kuko kunenga opozisiyo birakwiye ko abantu bayinenga igihe ikora ibikorwa bisa n'iby'uwo turwanya. Igihe turwanya FPR-DMI Kagame, ntabwo tuzemera kubakira kuri FPR-DMI Kayumba cyangwa MRND-CDR igifite imitekerereze y'urwango rwo kumva ko abahutu kuvuga ibyo bakoreye abatutsi ari ugukora ishyano. Muri make 6BR ndumva ntari butinde, ibyo mwavuze ni byinshi kandi byasobanutse. Ikindi nagira ngo nibutse Joseph ko ibya Rutabana nabivuzeho, ahubwo tuzaguma no kubigarukaho twishyuza Kayumba na RNC kugaragaza Rutabana aho ari, niba baranamwishe tukamenya ko yapfuye, abari inshuti ze n'abavandimwe be, cyangwa se bakanasobanurira abanyarwanda muri rusange abandi bana baguye muri Kongo, abandi bagashimutwa harimo na Majoro Mudasiru bajyanye nabo bari kumwe bari mu manza mu Rwanda, bakaba baza kuri radio bakabisobanurira abantu kugira ngo abo bantu banumve neza ibisobanuro bahabwa. Noneho niba bumva baguma kubashyigikira bagume babashyigikire, naho ibyo bibwira ngo bazakora intambara muri ubwo buryo, ibyo byo ntabwo bizashoboka, kuko ushobora gukora intambara n'abantu mudafite icyo muhuriraho uretse bamwe buzuye urwango, ari rwo rutuma bajya muri izo ntambara. Murakoze, ubwo wasubirana ijambo. Urakoze cyane bwana Jonathan Musonera. Koko nanjye nabonye iriya nyandiko Nkuringoma yatangaje muri The Rwandan, avuga anenga ikiganiro twari twakoze, cyane cyane hari ahavuga yuko ngo byari ikintu gikomeye cyane cyarimo nuko ngo abantu bababaye bari mu buhunzi bashakisha icyatuma bataha mu gihugu bakagira amahoro mu gihugu cyabo, ko ubwabyo ari igitekerezo gikuru cyane uwo ari we wese ushaka ko ibintu bihinduka mu Rwanda yari akwiye gushyigikira. Aho ndagira mu mpatinde kubera yuko mu by'ukuri yego nagiye ngira uburyo mbivugaho, ariko aho ndagira mu mpatinde kubera yuko si ubwa mbere igitekerezo nk'icyo kibaye muri iyi myaka 20 n'indi tumaze mu buhungiro. Si ubwa mbere icyo gitekerezo kibaye, ndetse namwe mu mashyaka ariho ubu ngubu yubatswe nayo ubwayo aturutse muri ubwo buryo bwo kugira ngo abantu bashyire ingufu hamwe. Ingufu, hari abagiye bavuga bati dushyire hamwe ingufu z'ibitekerezo, abandi bati twegerane kugira ngo tuzabe tubona uko dusobanurira amahanga ko twese tuvuga rumwe. Ndanibuka ko yena n'ibi bya platform mu by'ukuri binatangira ko n'ibyo abantu bari bavuze bazumvikana aho bazakorana, kubera ko bitangira mu masezerano twakoreye ahitwa Montreux mu Busuwisi. Icyo gihe twavugaga ibyo dushobora kuzajya dukorera hamwe, ibyo dushobora kuzajya dufatanya ibyo ari byo, hakaba n'ibindi bizakomeza kuba umwihariko wa buri shyaka. Ariko mu by'ukuri icyo wabonaga icyo navuga nashyira imbere ni icyo kijyanye n'ububanyi n'amahanga no gusobanurira amahanga ibibazo biri mu Rwanda n'impamvu abantu bashaka ko ibintu bihinduka,
ariko mu by'ukuri ntabwo ibintu bikomeye cyane byatumye igihugu cyacu kizahara kariya kageni hakameneka amaraso atagira ingano n'ubu akaba kimeneka, ugasanga ikibazo nk'icyo gikomeye ntacyo twashoboraga kumvikanaho kubera ko nta nubwo twakibonaga kimwe. N'ubu kandi biragaragara ko abantu bo muri opozisiyo batakibona kimwe, bityo n'igisubizo ku bibazo bikomeye cyane bikomereye igihugu, ugasanga n'ibisubizo abantu batekereza ari ibisubizo mu by'ukuri bidahambaye, cyane cyane ko bitanajya imuzi ibibazo nyabibazo byatumye abantu bamarana, ibibazo bituma abantu bakomeza n'ubu ngubu guhangana, ibibazo bituma ivangura rikomeje gusugira rigasagamba, haba ari mu gihugu haba ari no hanze yacyo. Ugasanga rero cya kibazo cy'imitekerereze kijyanye n'igihugu abantu bifuza n'umuti mu by'ukuri wavura igihugu, wavura abanyarwanda, ugasanga icyo kibazo kirajya ku ruhande. Aho rero kuvuga ngo abantu gusa bagiye guhura, ngo nibahura ari benshi haraboneka igisubizo, icyo ni ikibazo gikomeye cyane, ku buryo nanjye byantangaje kuba abantu bumva ko icyo cyonyine gishobora kuvamo igisubizo gikomeye, cyane cyane nk'uko na Musoni yageze kubivugaho, cyane cyane ko ibintu biremereye abanyarwanda usanga mu by'ukuri ari ibintu bya kirazira bidashobora kuganirwa muri ayo mateme abantu baba bubaka, kubera ko biganiriwe byatuma n'ayo mateme bareka kuyubaka bakikomereza. Kubera iki? Kubera ko ntibabivugaho rumwe kandi ari byo bintu biremereye abanyarwanda. Rero nkumva igihe mbese natekerezaga mu myumvire yanjye ko abantu b'inararibonye, abantu b'abanyabwenge, abantu b'intiti b'indatwa bashyira imbere icyo kintu kijyanye na ideoloji, ndashaka kuvuga mbese n'intekerezo zigamije mu by'ukuri gushaka umuti wagangahura igihugu cyacu. Ugasanga mbese abantu icyo ngicyo bagishyira hirya, bakumva ko icyajya imbere ari uko gusa abantu bagaragaje ubushake bwo kugira ngo bahurire hamwe ari benshi cyane, ku bwabyo bihagije kugira ngo haboneke igisubizo cy'ikibazo. Nkumva icyo ari ikintu kigoye kucyemera, cyane cyane ko ari n'ikintu nyine ubona cyahuruje abantu, kandi abantu mu by'ukuri umuntu aziho ubusesenguzi bwiza cyane bukomeye bwimbitse. Icyo ngicyo ni ikintu ugiye nabonye gikomeye cyane, gituma yenda n'ibyo bitekerezo byo guhuriza abantu hamwe bidatanga icyizere cy'uko bishobora kuzatanga umusaruro. Niba isesengura mu ishyaka ishakwe twakoze cyangwa tunakora ku mitekerereze nk'iyo ivuga yuko abantu bahura gusa kubera ko bahuje umwanzi, kubera ko bababaye bakaba bashaka guhindura ibintu gusa, niba isesengura ryacu rivuga yuko ibyo tubona nta gisubizo bishobora kuzana, mbese bizanagaragara niba twaribeshye mu kuvuga ko iriya nama, uriya muhuro wo kuri interineti wahuje iyo miryango ya politiki n'iyo miryango yindi ivuga ko idakora politiki, niba abantu baba ku isesengura ryacu ritari ryo, bizagaragarira muri iyi minsi niba koko icyo gitekerezo kizatera kabiri kikagaragaza ko ari igitekerezo koko gifite ireme, gifite no kureba kure. Ibyo ni ibintu bizigaragaza vuba, kandi amateka ni ikintu kirekire cyane. Biriya ni ibintu tuzabona vuba aha ngaha tukabona ko ari ibintu bifatika cyangwa bidafatika. Twe rero twahamije rugikubita ko ari ibintu bidafatika, cyane cyane ko fondasiyo yabyo, ibyo byubakiyeho, ntabwo twabonaga ko bifite ireme ryatuma bitera intambwe ifatika, intambwe ihamye, cyane cyane ko twasesenguraga n'ibyagiye biba mbere, noneho tukanareba n'ibibazo mu by'ukuri tubona muri iyo miryango ya politiki iri hanze mu buhungiro, n'ibibazo tubona muri n'iyo miryango yindi ivuga ko idakora politiki, ndetse n'ukuntu tuzi u Rwanda, ukuntu tuzi sosiyete y'abanyarwanda,
ukuntu yakomeretse n'ibyayibayemo n'ibibazo bikomeye cyane bihari bigomba gushakirwa umuti nyine kugira ngo igihugu kibe cyakwizera umutekano. Ugasanga noneho kugira ngo abantu bumve ko babona umukiro, babona icyizere, kubera ko abantu bahuriye hamwe ari benshi kandi mu by'ukuri ari abantu batiteguye no kujya impaka ku bintu bikomeye cyane bikomereye igihugu. Nta kintu cyakomera kiruta amaraso y'abaturage, amaraso y'abanyarwanda yamenetse n'ubu akimeneka. Nta politiki yaba ikomeye cyane idaha agaciro icyo kintu ishobora kugira umuti izanira u Rwanda. Nk'uko bwana Jonathan Musonera yabisobanuye avuga ati niba abantu, yatanze urugero avuga ati niba abantu batemera kwibukira hamwe abahutu n'abatutsi, cyangwa niba hari n'abatemera na jenoside yakorewe abatemera jenoside yakorewe abatutsi, abatemera jenoside yakorewe abahutu, abo bantu si ubundi barubaka amateme ngo bazayagendeho bate kandi ubwabo mu by'ukuri batanemera n'ibintu bikomeye cyane byavushije igihugu amaraso angana kuriya. Ibyo rero iyo mitekerereze dufite turayemera mu ishyaka ishakwe, kandi na politiki yacu yo guharanira ko ukuri ku mateka yacu, ukuri mu gushaka ibisubizo kuri ayo mateka, ibisubizo ku bibazo igihugu gifite, icyo kintu tugikomeyeho cyane. Ni nacyo ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement ryubakiyeho, nicyo gikuru imbere yacu. Ni ukuvuga rero iteka ahazaza igihe cyose tuzabona ubutumire cyangwa se n'abantu bati hari ibitekerezo ibi n'ibi bije, igihe cyose tutazabona ko kwa kuri kugiye guharanirwa, ko abantu bemera kuganira ku mateka kugira ngo amakosa yabaye abantu batongera kuyakora, igihe tutazabona ko abantu biteguye kuganira ku bitekerezo mizi bituma abanyarwanda bangana bakicana, igihe tutazabona ko abantu biteguye kuganira ku ivangura riri mu Rwanda cyangwa riri mu banyarwanda, igihe tutazabona ko abantu biteguye kuganira kuri ibyo bintu batajenjeka, ntabwo tuzitabira ibintu by'ibiganiro nk'ibyo ngibyo. Tuzakomeza dutangazwe n'uko nyine hari abantu b'abahanga ndetse banditse n'ibitabo bikomeye cyane babona ko iyo nzira yo kugira ngo abantu bagende gutyo, bagende buhumye, ko iyo nzira ishobora kuzana umuti. Numvaga nk'uko bwana Joseph Ngarambe yavuze ati yenda twazabigarukaho ikindi gihe, numvaga ari byo naba mvuze kuri ibyo bibazo byavuzwe mu nyandiko ya Nkuringoma, aho nyine yanavuga ati ni byiza ko abantu bashyira hamwe bagafatanya n'abandi, ngo nta bazabona umuti bonyine badafatanyije n'abandi. Ibyo avuga ikibazo kirimo gikomeye ni uko nta gisubizo abantu bazabona igihe batazaba bemeye mu by'ukuri kureba ikibazo nyacyo mu maso ngo bagishakire igisubizo. Twe tubona ariyo ntangiriro y'ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kugira ibyo gihindura mu gihugu. Naho kugira ngo abantu babe bahura gusa bavuge ngo icyo duhuriyeho ni agahinda dufite, ni akababaro dufite, ni igitugu cya FPR-DMI, kikaba ari cyo gihuza abantu, twe tubona icyo kintu kidahagije ku buryo cyatuma abantu bavuga ngo ibi ni ibintu bishobora kugira icyo bimarira abanyarwanda. Icyo ntitucyemera, kubera ko ubutegetsi niyo bwanafatwa, niyo haba igitangaza abantu bagafata ubutegetsi muri ubwo buryo. Ese tuvuge ko abahuriye muri iyo nama habaye igitangaza bati leta murayifashe, igihugu muragifashe, FPR-DMI murayitsinze, igihugu muragifashe, ndahiye nkomeje ko ntabona ko abo bantu bakumvikana mu kubaka leta yakurikiraho. Ndahiye nkomeje ko nabo ubwabo basubiranamo, kubera yuko ikibazo gikomeye cyane, ntabwo babona kimwe umuti wavura ikibazo u Rwanda rufite, ntabwo bibona kimwe. Ni ukuvuga ko n'ibyo bakora batareba kimwe, ukuntu mbese batabona kimwe umuti wavura ikibazo,
simpamya ko banafatanya n'iyo guverinoma bakazabonera igisubizo ibibazo igihugu gifite mu gihe bamwe batanabyemera. Nagira ngo no kwizimba ku magambo nsubiza ijambo bwana Joseph Ngarambe, tusigaranye iminota nk'icumi, ndagira ngo tuvuge tugana ku musozo w'iki kiganiro, nibiba ngombwa twazagikomeza ikindi gihe, ariko biraza guterwa n'uko yenda tuza kubona hari ibitekerezo bitaganiriweho bihagije. Nagira ngo nsubize ijambo bwana Joseph Ngarambe, noneho dukomeza ikiganiro. Mikoro irafunguye. Niba ari igihe yego, urakoze cyane. Uranyumva neza? Ndakumva neza cyane. Ibintu urabivuze nyine, nta kuntu abadafite icyo bahuriyeho ntacyo bashobora gutabaranaho ku rugamba ngo barugeraho barusoza, niyo haba ibitangaza bakarutsinda urugamba. Umwanzi nyine wugarije bose ni ukuvuga FPRDMI Kagame agatsindwa, ntabwo babasha kugira icyo bubaka mu gihe badahuriye ku kintu gikomeye, ku kintu koko cyubaka igihugu. Kuko ibintu byose nari natangiye mu kanya hari ibyo nari natangiye kuvuga ngo bishimira ko mu bintu byose baganiriye ni ibibazo bisanzwe dusanzwe tuvuga kuri radiyo, dusanzwe tuvuga buri munsi. Ariko ikibazo cyangombwa icyatanije abanyarwanda, gikomeje gutanya abanyarwanda, baba abahutu baba n'abatutsi, bakomeje gutana, bakomeje gucikamo kabiri, bakomeje kwicana, kuko ubwicanyi buri mu abatutsi bica abandi batutsi bishobora no kuzafata indi ntera uko mbibona. Abahutu bisha abandi bahutu, ntabwo bisha abatutsi gusa. Ibyo bintu byose rero mu gihe abantu batabiganiriyeho, batarebye, n'iki gituma ubwoko buno bushobora kwica ubundi, akarere kanaka gashobora kwica abo mu kandi. Ibyo byose mu gihe bitaganiriwe nta kintu gishoboka. Bashobora guhura nyine nk'uko abantu bahura bakasangira inzoga bakishima, bikaba nyine nk'ibyo Theogene yanavuze, bikagira bibabaza, byo guhurira mu bintu mu by'ukuri bidafite ireme, kandi ibintu byagiye bigaragara nk'uko nawe wabisubiyemo, nk'uko na Musoni yabisubiyemo, ibintu byagiye byigaragaza muri ino myaka ishize, bikaza bihurura bihutera, ibyinshi ntibimare n'umwaka bigashwana. Nubwo bariho bakorera harimo ibyariho bishwana cyane cyane ko ntacyo biba bihuriyeho. Nagira ngo rero rwose wenda ndekere na Musonera afata ijambo, kuko nk'icyo kibazo ngewe cyo gutangira uvuga ngo uzubaka iteme ubeshya ku mugaragaro, udashyira imbere ukuri, ni ikibazo gikomeye cyane. Numva tuzashakira umwanya wacyo cyonyine tukareba ukuntu abantu koko bindatwa nka Nkuriyingoma ashobora kujya gutya akaba umukarabya w'abicanyi n'abajura n'abarozi rwose, akavuga ati ngiye kubafasha mu kinyoma cyabo, mbafashe rwose, noneho bere, natwe noneho dufatanye. Mwafatanye iki? Nawe ubwawe uba uhemutse, uba wiyambitse ubusa, nta n'icyo ubu rwose baba bakwangije mu yandi magambo. Kuko ndasanga rwose uno mugabo nziho ubundi ubupfura, nziho ubushishozi, abo bantu ibyo yishimira kuba bamwangije, ndumva nabandikira aho ngaho. Jonathan Musonera, nagira ngo nawe ufate ijambo. Turiho turagana ku musozo w'iki ikiganiro twahaye iyi nyito, turasubiza ibibazo by'abumva radiyo Ishakwe. Ndagira ngo nibutse abatwumva yuko iyi ari radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nibutsa yuko turiho dusubiza ibibazo cyangwa turiho dusesengura ibibazo by'abantu bumvise ikiganiro twakoze ku itariki ya 2 Kamena umwaka wa 2020. Ikiganiro twakoranye na Dr. Theogene Rudasingwa na bwana Joseph Ngarambe, tuvuga impamvu Ishakwe rititabiriye inama yahuje kuri murandasi amashyaka n'imiryango ivuga ko idakora politiki.
tukaba nyine turiho dusubiza inyandiko twagiye tubona, hari izo twandikiye ubwacu, hari n'izindi twabonye zatangajwe hirya no hino, ariko cyane cyane twagiye tuvuga ibyo abantu bagiye banenga ikiganiro cyacu. Ntabwo twatinze ku bantu bashimye ikiganiro twakoze ndetse bakanerekana yuko hari ubusesenguzi bukomeye twari twakoze. Cyane cyane aha nagira ngo mvuge ko ikintu n'ubundi twatsindagiye muri iki kiganiro kugeza ubu ngubu ni ukwerekana yuko abantu bahindura ibintu iyo bafite ibyo bemera baharanira, bashobora no kwitangira kandi bakaba babihuriyeho. Ikibazo rero cy'abantu bavuga bati duhamagaye abantu badafite ibyo bemera bahuriyeho, badafite ibyo bashobora kwitangira bahuriyeho, ukavuga ko hashobora kuvamo igisubizo cy'ibibazo bikomeye cyane, ibibazo by'amaraso y'abaturarwanda, abanyarwanda barenze miliyoni nk'ebyiri bapfuye kuva muri za 1994 kugeza ubu ngubu. Umuntu akavuga ati, umuntu akumva ko hashobora kuboneka igisubizo yirengagije ibyo bintu, twe tubona nyine ibyo bintu bidashoboka habe namba. Nagira ngo bwana Jonathan Musonera ufate ijambo, turiho turagana ku musozo w'ikiganiro. Murakoze muvandimwe Sixbert, muvandimwe Joseph, nawe ngushimire nanone umusanzu watanze muri iki kiganiro n'ibitekerezo byiza. Icyo nasorezaho nuko ngira ngo nibutse abadukurikiye, nibutse n'abatunenga bifuza ko twaceceka kuvugisha ukuri, ko bakenyere bakomeze, kuko ukuri ko ntituzaguhagarika. Yaba ari ibinyoma bya FPR-DMI Kagame, ibinyoma bya FPR-DMI Kayumba, ibinyoma bya MRND-CDR, ntabwo tuzigera duceceka kubirwanya, kuko byose ari uburozi bashaka kutwasamura ngo tumire bunguri. Abazabumira ni bakuru, bafite ubwenge, bazabumire, ariko twe ntabwo turi mu bazabumira. Kandi nta n'uzabasha kuducecekesha ngo atubuze kunenga ibyo dukwiye kunenga, ibigoramye tubigaragaze, twerekane n'uburyo byagakwiye kugororwa. Maze rero ukuri ndabizi kuraryana, abantu ntibashaka kukumva, kandi ikindi guhishira abicanyi cyangwa abajura cyangwa abandi bagizi ba nabi, byo ntabwo tuzabikora. Kandi ntabwo duterwa isoni n'uwadutuka cyangwa uwavuga ngo ibyo ashaka byose azabivuge. Ntawe tuzatuka, ariko ukuri ko tuzakuvuga. Uwo kutazashimisha azihangane, ariko byo ukuri ko tuzakuvuga. Kandi nzi neza ko abanyarwanda muri rusange abenshi ni abakristo, abandi ni abasilamu, n'abatari abakristo bemera Imana, yaba ari Imana ya gihanga cyangwa indi Imana iyo ari yo yose, ariko bemera ko hari izindi mbaraga. Muri ibyo byose icyo Imana idusaba ni ugukoresha ukuri, kubahana no kwishyira mu mwanya wundi. Ntabwo icyo Imana idusaba ari uguhishira abicanyi cyangwa abajura, kuko uhishira umurozi akakumara ku rubyaro. Nibyo byabaye ku bana b'abanyarwanda Kayumba yatwaye muri Kongo, bapfiriyeyo, abandi bakaba bari mu menyo ya shitani Kagame, aho babagaraguza agati mu nkiko za Kagame. Ibyo abibwira ngo ntituzabivuga, ngo nitureke kubivuga tubiceceke, abandi baca inyuma bongera Kayumba akoresha amayeri aciye muri abo bose ngo bongere babahe amafaranga, babahe n'abandi bana bo kujya kwicisha. Ibyo ntibizashoboka. Tuzabivuga, uzabikora azabikore, ariko azi neza ko twamuhaye inama. Muri rusange rero nkaba nsaba abantu bitwa ko bari muri opposition ko bakwiye kwemera kunengwa, kandi niba bumva badakwiye kunengwa ntibareke opposition, kuko nta mpamvu yabituma banenga FPR-DMI, kuko byose ni ukunenga.
icyo twifuza ni uko nta muntu w'intungane, twifuza ko dukwiye gukosorana ibyo tunenga ahubwo bikabera isomo cyangwa se inyigisho ababa bakosheje, kugira ngo bikosore baze mu murongo wafasha abanyarwanda kwibohora FPRDMI Kagame igiye kumara abana b'abanyarwanda. Muri make nkaba narangiza mbifuriza amahoro n'imigisha y'Imana. Murakoze. urakoze cyane Jonathan Musonera kuri uwo mwanzuro ukomeye cyane utanze. Nagira ngo nibutse abatwumva ko tugiye gukora ibiganiro bisesengura icyo twakwita indatwa mbese indatwa mu gifaransa bita ba elite cyangwa mu cyongereza elite zagiye ziyobora u Rwanda cyangwa se zinayobora n'imiryango inyuranye irimo abanyarwanda, tukazisesengura mu by'ukuri kugira ngo twerekane ko n'ikibazo gikomeye cyane igihugu cyacu gifite n'izo za elite, izo ndatwa, ko zifite uruhare rukomeye cyane muri icyo kibazo u Rwanda rufite, ko izo za elite zikwiye kwiminjiramo agafu kugira ngo zizashobore guhindura ibintu mu gihugu. Twe guhindura ibintu mu gihugu nta nubwo tuvuga ko ari uguhindura ubutegetsi gusa. Guhindura ibintu mu gihugu ni uguhindura ya mitekerereze ituma umunyarwanda yica undi amujijije icyo ari cyo, ya mitekerereze ituma umunyarwanda ashaka kwikubira, ashaka kubaka udutsiko dutuma yikubira iby'igihugu akabihezaho abandi banyarwanda, ya mitekerereze ituma umunyarwanda asahura igihugu cye cyangwa se anavangura abanyarwanda kubera inyungu ze bwite. Twe rero ibyo nibyo duharanira kandi tubikomeyeho cyane, tuzabikomeza nk'uko Musonera bisobanuye ati twebwe tuzakomeza guharanira ko ukuri kujya ahagaragara, tuzakomeza guharanira yuko abaharanira guhindura ibintu mu gihugu bashingira ku kuri kandi bakavuga ku bibazo biremereye igihugu batajenjeka. Nagira ngo nshimire abaduteze amatwi muri iki kiganiro, nshimire abaduteze amatwi, abumva n'abakunzi ba radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement Ishakwe. Nibutsa ko ikiganiro cy'uyu munsi cyasubizaga ibibazo by'abumva radiyo Ishakwe. Twatanze ingero zitari nyinshi cyane z'amabaruwa, hari amabaruwa twabonye, hari n'ibindi twasomye byatangajwe hirya no hino bijyanye n'ikiganiro twakoze ku itariki ya 1 Kamena umwaka w'ibihumbi 2020, tuvuga impamvu tutagiye mu muhuro, niba nabyita umuhuro cyangwa se mu nama yahuje kuri murandasi amashyaka n'imiryango ivuga ko idakora politiki. Ubwo ni amashyaka ya politiki hamwe n'imiryango ivuga ko idakora politiki. Twasobanuye nyine impamvu tutagiyeyo, bituma tubona abantu banyuranye bagiye bavuga yuko ibitekerezo twari twatanze, cyane cyane icyo bagiye bavuga ni uko twari twavuze nyine igitekerezo abantu batinzeho, ni uko twavuze yuko imitegurire y'iyo nama n'abayiteguye, mbese gutegura inama hamwe n'abayiteguye ko bitari binoze. Nicyo abantu batinzeho, ntibatinda ku kintu gikuru cyane tuvuga tuti abantu bahindura ibintu ni abafite ibyo bemera baharanira bashobora no kwitangira. Twebwe ikibazo cyacu tuvuga no muri icyo kiganiro twagaragaje ni icyo ngicyo kibuzemo, ko abantu niyo bahura bagiye guharanira icyo bemera, bafite icyo baharanira gifatika, gishobora kubonera igisubizo, gishobora kuzanira igisubizo ibibazo igihugu cyacu gifite. Nagira ngo rero nongere nshimire Bwana Joseph Ngarambe, Bwana Jonathan Musonera, twari kumwe muri iki kiganiro, nanararikira abatwumva ko muri iki cyumweru tuzakora n'ibindi biganiro. Muramukeho rero aho bwije, mwirirweho
aho bukeye cyangwa n'ahakiri ku manywa ubwo tuzakomeza ubutaha.